Narorogamba ngo ronira sugira Ernest agiye gusimbura. Sugira Ernestinho. Ho. Abi yarashira mu cyagatatu. Reka turebe Savio vamo hajya amasugira. Oh yaratandika mu gitego cy'insinzi hano. Omba umboka. Ndabikubwiye Axel. Sugira yamajye gushaka ibitego. Sugira. Taizamo kwa gatandatu ibingibi tuvuye gusaba no gukwa umugeni umuswari niwe wavuze ngo mwambiye wareyo saha zimetimia igiye kirageze ibintu bihinduka none washaka kubereka stade shash musaza yatwiyereye nsinzi kipi ryisambaza none ikipi rya chapati yanaje busumbura twagezeyo tuhatera umupira bikwiye koko rutarema ramba muroga turi ntwari koko sport is a teacher of values focus sacrifice humility, teamwork, and honesty. Reka tubifurize kugubwa neza cyane abakunzi ba Radio Rwanda muherere hirya no hino mu Rwagasabo ndetse nibwo tamasimbi ndabona abavandimwe tubyukanye muri studio babyutse bafite courage ndetse na forme nyinshi cyane ntabwo narinzi ko rigogana ko azi kugasepera kaka ariko ngo tuzumirwa tuzumirwa kandi ubanza gutungura mu matayi akanga yo kuvuga se ngo matayi 5 aya matayi 5 Irabeshyerwa cyane. Akubundi kira kinyoma cyavuye. N'abantu nyine. Inyoma bibashingiye kuri bibiliya umuntu akavuga ngo muri matayi 5 haranze ngo bazumirwa. Kandi nta birimo. Yahehe se babikura hehe. Abahimba bo baba bahari. Aba basa nkaho batebya ku byanditswe byera kandi burya byanditswe byera cyangwa byanditswe bitagatifu. Neze Christian. Hamono ujye bitebyo. Hamono ujye bitebyo. Ariko kandi ibintu byose abantu bagerageza kubisanisha no kubuzima bameze muri icyo gihe bakagerageza kuvuga ko niba wenda abone ibihe bitameze neza agomba gushaka icyanditswe kijyana nabyo kugira ngo bimuhumurize cyangwa bimushyire mu murongo. Ariko kandi aka karirimbo nako hambere. Indirimbo niyo muri 1998. 1998. Umugabo witwa Dr. Victor. Dr. Victor. Umunyafrika yepfo. Umunyafrika yepfo. Ndemba bayise Tsong Tsong. Tsong Tsong. Asohotse kuri album yitwa Fire muri 1998 ariko iyo ya no muri za 80 n'ibindi. Dale za necatrophe. Muri 80s. Nkuko abanyamujyi babivuga. Ngo rero kubitaga indirimbo rwose wumva zimeze neza mu bihe byaba basaza ba majege. Nabona ko agacuranga nawo kabona Aita nahaguruka nawo gakumba kanza gashyira mutuntu tw'utu moves tu moves kabisa. Muri iyi minsi ariko abantu nizera ko babyinira mu rugo. Nabonye yafanda kabera ejo bundi. Bagatari bitabo nabagira inama zo kwa musoma atari dutabo twiza akajya duhana amazina n'amatitire y'ibyo bitabo ati mubishake ni ibitabo byiza cyane. Ariko nushaka kujya mucisha mu muzinga imyenda mushyire muri za garderobe mukuru tuntu tuntu mutwe mutwe tutu. Ati abdomino ntago zisaba kujya hanze. Atukoze pompage ntibisaba ko wiruka usohoka. Umuziki nawo wabyinira mu cyumba cyangwa. Umuziki wabyinira mu cyumba cyangwa muri salo yawe. Yee cyane. Abantu bakunda ibintu nk'ibi ngibi bavuga batereka twiga zino moves umunsi ibintu byagarutse ku murongo turi za rubavu hariya ku mucanga ku mazi abantu batazaducisha mijisho ariko siko yarabakinye inzi bameze gutyo ibintu tizanjye hano mu Rwanda vuga cyagiye cya vacances ne dusohoka zanyuma mfite moves nziza rero wagiye burayi wari ufite umuntu umwigisha kubyina n'inshuti yanjye biburayi bakenira kino mu ikipe y'igihugu ashaka gapeti kano kabyina mu ma group atandukanye yakaza kumwigisha mu rugo ama moves avuga ati ntazagera ahantu nkakandagira cyane kera bya bindi twajyaga tujyamo kera umwana muri bumbo gasanga akandagira inzara z'abandi kazimara ama inzara noneho nkizi zateye muri iminsi wasigaye bishyiraho zitari n'izabo zo kuvamo biba byoroshye
ariko mana ruya rwara ruvuyemo urishyura ni fastire mere cyose cyo inza urugwara surwa urugwe ibitsike niba ari ibitsike niba ari ingohe siza imisatsi siya imirwa ntago iri na tire amaso sinatire none se ubwo uwo muntu finally na hano ngo basigaye bati hano hepfo baratira hano hepfo naho baratira ubwo abantu barabyumva none se ubwo ibintu bizagenda bite abantu barambagiza muri iminsi bitone umuntu kugenda na kirda ngujanye kirda ugajwa mu muntu gabona ntiyikanze aragati hano hepfo cyangwa namwe muraza kunga muri abantu basigaye bavuga ngo ngo mbere yuko mubana ngo mubanze mukwabite mbere yuko mubana byemewe n'amategeko nabyo kuvuga uti nta make up iriho bya kwabitase ntabyo muze ngaha biragoye ya ni imico itandukanye y'abantu batandukanye gusa no kwitonda muri rusange ariko ibyo ngibyo byo ni ibindi ibintu bya kwabitase bikunda kuba mu bihugu by'abaturanyi cyane cyane ariko si kujya kubona ukabona buri munsi umuntu akugeraho yakubiseho akarungo buriya ngo hari umuntu mbere yuko asohoka mu cyumba na mbere yuko afata umukubuzo cyangwa se itorosho ngo ubundi ngo ishaka kurambagiza ugenda mu gitondo hakiri kare ujya hese mu rugo rw'umukobwa urambagiza ubu ntabwo bikigezweho agasohoka umureba ubu wabyukira kwa sobukwe akisenti akareka mujya benshi se ntiwaba umukobwa ugeze igihe cyo kuba fiyanse w'umuntu akenshi aba yibana mu nzu cyangwa se abana n'abandi bagenzi be atari mu rugo iwabo ukazinduka umutunguye ku buryo ava mu buriri acyambaye amapinjama kandi nkubwira ko ugahita umenya ubwiza reka da umva uburiya ngo umuntu wemera ibintu bya fresheri mbere yuko asohoka mu cyumba cye uyu munsi nyine kubera iterambere mu cyumba umuntu afitemo dushe mbere yuko asohoka mu cyumba arabanza akikubita ikirungo ni ukuvuga ngo hari n'ubu abana n'abandi bakaba bataramubona ikirungo kitari kakubita nka 30 kiri ku muryango abarambagiza muri iyi minsi ntihatare reka tubabwira ko tuzinduwe n'urubuga rw'imikino turaza gukubira ikiganiro cyacu mu ngingo nk'ebyiri ariko ingingo imwe turaza kuyirambura cyane ni ingingo yo kwibaza bombori igaragara mu makipe yo mu Rwanda uko izarangira ibi turabivuga kuko ku munsi w'ejo ikipe ya Rayon Sport bamwe mu bakunzi bayo bazindukiye aho ikorera ku biro babwira perezida bati watubwiye ko nta mafaranga uzazana ubwo nta mafaranga uzazana ukaba uje kuyobora ikipe ya Rayon Sport abandi bakaba baradutanze ku isoko ry'igura n'igurisha ati ubwo nta kintu waba ukidufashije ushatse wakwandika wegura noneho hakajyaho abandi babishoboye ariko bamwe mu bantu batandukanye bagiye bavuga ko ibingibi bishobora kuba hari abantu babiri inyuma bifuza kuvangira komite nyobozi y'ikipe ya Rayon Sport iyi ngingo turayifataho umwanya uhagije tuyiganireho mu buryo bwimbitse mu ikipe ya Musanze Football Club tuyishimire Placide bakunda kwita Trump n'abagenzi be bari bafatanyije muri komite nyobozi bose basohoye urupapuro barushyira ahagaragara baravuga bati mwagabanyije ingengo y'imari none twebwe amafaranga mutanga nk'akarere ntabwo twashobora kuyakoresha ngo ikipe izagere ku ntego zayo ati ntitugiye kuziteranya n'abakunzi bamusanze benshi byaba byiza tubereretse abazashobora kuza gukoresha ingengo y'imari mwashyizeho bakaza bakayikoresha bakubaka ikipe bo babishoboye ariko twebwe dukurikije experience twagize mu myaka yatambutse dukurikije imyaka tumaze tuyobora ekipe turabona miliyoni ijana akarere kashyizeho zitatunga ikipe abo nabo basaba kujya ku ruhande basaba kujya ku ruhande ariko hari amarenga twatangiye kubona n'ubundi nk'uko byagenze kuri Espoir ya Kamuzinzi kuko ngirango mwabonye tweet ya Minisita Gatabazi avuga ati rwose ati se amakuru numvise muri Musanze FC yaba ariyo mukomere ntimucike intege turateganya gushyigikira amakipe afashwa n'uturere kugira ngo imiyoborere myiza kandi kugira imiyoborere myiza kandi akagenerwa ubushobozi bujyanye n'ibyo ikipe ikenera byibuze kugira ngo ishobore kubaho umwaka wose iyo ni tweet ya governor ya ministre Gatabazi nakunze ukuntu ahita ataginga minister of sport rero nimaza ntaho ibi rero kabivuga ko saa munani bashobora kuza kuba inama iza guhuza ubuyobozi bw'ikipe ya Musanze n'ubundi bweguye n'akarere ka Musanze n'ubuyobozi bw'akarere kugira ngo baganire kuri ibi bintu se buriya kugira ngo barebe uko bimeze njyewe hari ikintu nahise ntekereza buriya
ntibicaye Trump nabo bayoborana bakareba ukuntu byahise bibanguka muri espoir bagita bavuga ati ariko kubera iki twebwe kandi nziko Trump ari umwe mu bakurikira urubuga rw'imikino kuko murabizi ko amavu n'amavuko yabyo gukemuka kw'ibibazo bya espoir byaturutse mu rubuga rw'imikino iyo byose umusaza na bagenzi be umenya bica akavuga bati ko byabangutse muri espoir bamaze kwegura bikaba ngombwa ko akarere gahita k'intervena kandi nabo ntekereza ko hari ahandi byari byaturutse bakicara bakumvikana ingingo zimwe ku zindi bigatuma ubuyobozi bwa Kamuzinzi bugaruka twe twateye intambwe yihuse natwe tukagera ikirenge mu cy'abandi kugira ngo tureke ko bikemuka ariko kubera iki birinda bigeraho ngaho hari amakuru mfite yuko nyuma yo kubona iyo baruwa hari bamwe mu bayobozi bo mu karere bahise bahamagara Trump ndetse n'abagenzi barababwiye bati mureke tubonane tubiganire ariko ukibaza kuki mutarinda kuganira mbere y'igihe mbere ko bifata iyo ntera ubwo birumvikana turaza kubigarukaho cyane hanyuma muri rusange turagaruka no ku yandi makuru agezweho inama ya komite nyobozi y'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa yabaye ku munsi w'ejo tariki ebyiri Kanama yanzuye ko amakipe yo mu cyiciro cya mbere akinisha abanyamahanga batanu hanyuma amakipe mu cyiciro cya kabiri mu bagabo agakinisha abanyamahanga batatu amakipe yo mu cyiciro cya kabiri mu cyiciro cya mbere mu bagore nayo agakinisha abanyamahanga batatu ngira ngo arigo gahari ingingo nshya zaje ziyongera mu by'abantu bari bazi muri ya nama nyungura n'abitekerezo ari yabanje kuko ya hari ingingo zaje ndetse ngiye cyo navuga kuri iyi nteko rusaprito iyi nama araye ibaye ya excom mu ijoro ryakeye ikintu nakunze nuko bwa mbere excom iteranye kuva iyi komite ya Nizeyimana Olivier itowe kera kabaye ahise abaye nk'ushimangira cyangwa se ushyigikira ibitekerezo n'ibyifuzo by'abanyamuryango kuko ni kimwe mu byari bitegerejwe kwisigira urabizi ko kimwe mu by'abanyamuryango kuri komite by'umwihariko icyuye igihe bavugaga ko badahabwa ijambo niyo bageze mu nama y'inteko rusange yabahuzaga iyo yabaga bavugaga ko habagaho guprojeta ibyo excom yaganiriyeho ngo nibagire igitekerezo babitangaho ariko navuga ngo iki ni ikizame cya mbere iyi komite nshya itsinze kuko ibyo abanyamuryango basabye nge navuga ngo nta na kimwe cyahindutse ahubwo byahise bihabwa umugisha ikindi nge nabonye nuko iyi komite amahirwe abanyamuryango ba Ferwafa bafite umuyobozi wayo nawe yaciye mu bihe nk'ibi ngibi ari umuyobozi wa club mu gihe kigera ku myaka 10 ubwo none ukuvuga ngo Olivier ibyo ari byo byose noneho ni kwa kundi bavuga ngo iyo uri ahantu ari kuzuwa umusonga uko abandi bameze kuko nawe ibyo bihe wabiciyemo ubabare iyo nawe wigeze ku feelinga biroroha cyane kuhita ubyumva natekereza ko kuri urwo Rwanda aricyo cyese gihabwa umugisha ubwo imyaka ari igeze kuri 5 tutabona abanyamahanga bagera kuri 5 biragarutse championat y'abagore baheruka kera babyaruka abanyamahanga bayirukaga nko muri 2011-2010 hakiye ikipe ya APR ko icyo gihe nakinishaga abanyamahanga ntago bari baherutse ikindi nishimiye nuko mu cyiciro cya kabiri ubu ngubu none nta mubare w'imyaka imyaka ufite yose wemerewe gukina mu cyiciro cya kabiri kandi nabo babemereye abanyamahanga batatu yes abanyamahanga batatu ibyo ni impinduka zigaragara mu mupira w'amaguru mu Rwanda nibyo nahoze mbwira Axel Jo na Ruvuyanga ko bishoboka ko mu minsi iri imbere tuzabona champion na nziza cyane ari nako bashyizeho itariki nyine champion izatangira tariki 16 z'ukwezi kwa 10 los 16 z'ukwa 10 itariki 16 z'ukwa 10 nibwo champion y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda izatangirira andi amatariki izindi championa yaba icyiciro cya kabiri ndetse n'icyiciro cya mbere mu bagore zizabera nabyo ngo bizatangazwa mu minsi ya vuba hanyuma rero birumvikana ntabwo tubura kureba mu karere bihagaze gute imikino irakomeje ya Sekafa Kagame Cup ikipe ya Express yatsinze Atrabara itego kimwe ku busa ku munsi w'ejo Axel ariko kunganya n'ubundi nabyo birakomeje muri iyi mikino yes nabyo birakomeje ubwo igitego cya Express cyatsinzwaga n'uwitwa Eric Kambale kuri penalty byari ku munota wa gatanu hanyuma ikipe ya Le Message y'ingozi hariya i Burundi yanganyaga na KMKM igitego kimwe kuri kimwe hanyuma rero ikipe ya KCCA ifite kino gikombe yatsindwaga na ikipe ya Azam Football Club ibitego bibiri ku busa byatsinzwe na Paul Peter ku munota 47:63 Ngumva ngo muri rusange ikipe ya KCCA nyine yatsindwaga na Azam bibiri ku busa KMKM inganya na Le Message kimwe Express Sindatala Atrabala
igitego kimwe ku busa. Ni irushanwa ririmo amakipe umunani, Young Africans na Azam AFC zo muri Tanzania, Trabare muri Sudani y'Epfo, Le Message Ngozi y'i Burundi, Express na KCCA zo muri Uganda, KMKM yo muri Zanzibar, ndetse na Big Bullets yo muri Malawi. Hanyuma rero birumvikana handi turi buze kwerekeza ni ku mugabane w'Uburayi, amakipe akomeje gushaka kwiyubaka. Ikipe ya Chelsea bakunzi bayo mutangire mu isengere kuko birimo birayijabuka. Iki yagiye muri Inter de Milan irashaka rutayizamu ku bina bwiza. Bajyanye miliyoni 188 kuri Romero Lukaku mana. Ahubwo Inter irababwira ati have have. Nzo zonyine so ahubwo ko bongiye na Marcos Alonso. Eh Alonso. Ariko Inter irabyanga baravuga bati muvuge muvugemo ngo aho biranga urumva nibya Haaland bikomeje kugenda bisa nkaho biba ikibazo gikomeye cyane kugira ngo za muri equipe ya Chelsea cyangwa ashaka rutazamu, ariko biragoye bishaka ama equipe barimo ntago ari kwemera kubarekura. Bivuga ngo bivuga ko ubwo transfer ya Romero Lukaku yanze bagomba gushakira nanone kwemera gufata ryari y'itanu bakaryohereza mu equipe ya Borussia Dortmund bashaka Erik Haaland. Ahandi bitoroshye ni Harry Kane. Harry Kane yasabye Daniel Levy ati winteranye n'abakunzi ba Tottenham Hotspur, reka nyende kigentro emera kwinjira mu biganiro na Man City, nanjye mpindure kuko ndashaka guhindura ekipe. Ariko ureke dutandukane neza anamiable ku buryo abafana ba Tottenham bazakomeza kumfata nk'umukinnyi wabongenzi. Daniel Levy ntabwo yabikojejwe, ariko agiye gutuma Harry Kane yiteranye n'abafana kuko yatangiye kwanga kwitabira imyitozo. Aho yubakiye izina, aho yamaze igihe ikipe yafashije ya Tottenham Hotspur, umuyobozi w'ikipe ya Tottenham arasa n'ugiye kumuteranya n'abafana kuko ku munsi w'ejo ku myitozo y'ikipe ya Tottenham ba benshi bari bategereje kureba nimbaza kuyitabira, birangira Harry Kane yatagaragaye mu myitozo y'ikipe ya Tottenham, byanatumye abapundit batangira nabo kugira impungenge ko Harry Kane aho yakaba ari ubukombe, aho yari kuzajya agaruka ari nko mu rugo kugeza isaha bishobora kuza kumuteza ibibazo hagati n'abafana, ndetse byanatumye bamwe mu bafana batangira kumusabira ibihano mu ikipe ya Tottenham kuko nk'ubu bamwe mu bafana bavuze ati mu mucamande ndetse munamwohereze gukorana imyitozo n'abareserve bitewe n'uburyo atagaragaye mu myitozo ku munsi w'ejo. Ariko kugeza isaha Harry Kane ntaga byumvisha uburyo yaguma mu ikipe ya Tottenham. Gusa ku rundi ruhande gende umva Harry Kane, Tottenham kugeza isaha ni ikipe izaguma mu rugo. Harry Kane wareba imyaka agezemo ni umukinnyi nawe ukeneye ibikombe, ni umukinnyi ushaka gusoka muri kariyeri ye, nawe hari muri CV ye hari icyo agezeho kandi nyamara ariko mu by'ukuri nta kintu atafashije ikipe ya Tottenham Hotspur. Ikipe ya Everton biciye ku mutoza Rafa Benitez, ni umutoza mushya ikipe ya Everton, yamaze kubwira James Rodriguez ko agomba kwishakira ahandi yerekeza kuko mu bakinnyi yafitiye gahunda yo gukinisha muri uyu mwaka w'imikino ntabwo James Rodriguez arimo. Ariko kuri uwo makuru hariye kavuga ko ashobora kuza kwerekeza mu ikipe ya Milan se cyangwa se tukabona yongeye gukurikira Boss Shushuwe bakajyana mu ikipe ya Madrid. Aya James Rodriguez nawe utaragize ibihe byiza cyane. Ubwo rero mu yandi makuru agezweho tutarenza ingohe ni uko u Rwanda rwamaze kwemererwa kwakira imikino nyafurika ya volleyball, bakaba ibaruwa yarayisohotse isohowe na n'impuzamashyirahamwe y'umukino wa volleyball muri Afurika, ihamya ko u Rwanda ruzakira imikino nyafurika ya volleyball mu bagabo ndetse no mu bagore hagati ya tariki 5 na tariki 20 z'ukwezi kwa 9. Nabonye amakipe yose yasabwe kuba bitarenze tariki 6 yamaze kwandika yemeza ko azitabira iri rushanwa. U Rwanda narwo rugagaragaza nyine imyiteguro bitarenze tariki 22 z'ukwezi bagomba kuba bamaze kwerekana ibintu byose bisabwa. Ubwo rero bikazaturukaho nanone ko hagomba guhita hagaragazwa gahunda muri rusange calendrier nyine nuko amakipe azahura n'amatsinda byose bigahita bikurikiraho uburyo tariki 5 ubwo rigoga umudende wo gutegura turahorana. Ariko hari umudende, ariko hari ikindi kintu kinyoheye. Kigali Arena igiye kuba busy, igiye kwakira Afro Basket. Nirangira tariki 5 ni nabwo izarangira. Ikirangira tariki 5 urabisiko muri volleyball itahera kuri Renio Technique, hakaba ari naho habera na tombora n'ibindi bijyanye nabyo byose. Niyo mpamvu ubwo bahera ku itariki ya 5 ubwo mu Rwanda, Rwanda ruzaba rwamaze kwakira ibihugu biturutse hirya no hino ku mugabane wa Afrika. Hanyuma n'ubundi Kigali Arena kuva tariki 5 kugera ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa 9 ibiri bize muri iyi championnat ya Afrika umukino wa volleyball. Nibyo koko u Rwanda rwakira neza, ndetse hashize n'imyaka itari mike tubona ama equipe y'igihugu yabari mu bagabo ndetse no mu bagore muri volleyball. Birasaba iyi komite kuza gutoranya abakinnyi
beza bari hejuru y'abandi no gushakisha uburyo championat ntagiheruka ya volleyball kubera ibihe turimo bigoye bya COVID-19 kugira ngo tureko tuza kugira ekipe nziza ndidutahane umudende wo kwakira neza gusa kuko urebye ekipe y'igihugu y'u Rwanda mu bagabo yaherukaga mu mwaka wa 2019 mu kwezi kwa gatandatu icyo gihe bari muri qualification za All African Games bari muri zone 5 bakiniye i Nairobi ariko wasubira muri championat ya Afrika ikipe y'igihugu yaherukaga mu mwaka wa 2017 urumva ko washize igihe kinini ku ruhande rw'abagore ikipe y'igihugu yaherukaga mu mwaka wa 2019 icyo gihe bari muri championat ya Afrika nk'iyo tugiye kwakira yari yakiniwe mu gihugu cya yakiniwe i Kampala mu gihugu cya Uganda wumva ko amakipe y'igihugu hashize iminsi adahari birasaba imbaraga zikomeye ibyo ari byo byose ubu hamaze gutekerezwa staff technique kuko u Rwanda rwari rwasabye kugira ngo rwakire championat Afrika ibyo byose ntekereza ko komite nshya bageze kureba batekereza kubakinyi na staff technique ejo bundi twakira president wa FRVB hano yavugaga ko bagiye gushaka umutoza wo ku rwego rwo hejuru ushobora kuza gatoza ikipe z'ibihugu ariko akanaba akanigisha nabandi batoza bari hano mu Rwanda ubwo rero arakenewe mu buryo bwihuse kandi bwihutirwa gusanyewe mfite request mfite icyo nifuza saba ministeri ya siporo nitubabarire n'ubundi RBC yatangaje ko kwipimisha byaba 5,000 bareke abantu bipimishe turebe imikino ya Afrika Kigali Arena abafana binjire heregari ni gitego cy'umufana sibyo nuvuga ngo tugiye kwakira Afro Basket bwa mbere mu mateka y'u Rwanda nuvuga ngo abantu baherukaga kwakira Afro Basket n'ubari mu 1991 Kenya Afro Basket ni irushanwa rikomeye cyane hagiye kujyaho Coupe d'Afrique des Nations muri volleyball hano mu Rwanda batubabarire abafite ubushobozi bwo kuzipimisha bipimishe niba bashaka bazashyiraho n'abakingiwe byose tubikiremo ariko bareka abantu icyo umukunzi wa volley kumubwira ngo nishyure 5,000 ajye kwipimisha COVID yaza ku bwinshi amarushanwa y'imboneka rimwe adasanzwe ushobora kuryakira ubu ngubu hakazacamo imyaka myinshi kugira ngo wongere kubona amahirwe nk'ayo ngayo amahirwe rero yabonye ugomba kuyabyaza umusaruro cyane hanyuma rero birumvikana namwe ari mukomoje kuri basketball nabwo ntago twayirenze ingohe itangazo ryamaze kujya hagaragara yuko ikipe y'abagabo igomba kuduserukira mu kino ya Afro Basket igomba kwerekeza muri Senegal kugira ngo yitegure neza cyane izaje kwakina imikino ya gishuti hagati ya tariki 10 na tariki 14 i Dakar muri Dakar Arena imeze nka Kigali Arena neza cyane hazabera imikino u Rwanda ruzitabira ya gishuti bakazakina n'ikipe ya Senegal ndetse n'ikipe ya Guinea hanyuma resho bakaba bamaze gusohora urutonde rw'abakinnyi 17 bagomba kwerekeza muri Senegal nyuma nibavayo bazaza hano mu Rwanda bahita bakina indi mikino ibiri ya gishuti n'ikipe ya Misiri noneho babone kwinjira mu ishanwa nyirizina 17 batoranyijwe ni Kenneth Wilson Habat Gasana Steven Hagumintwari Prince Chine Ibe Elikaje, Emil Garwa, Kazeneza, Stefan Manzi, Axel Olenga, Poyo, Aristide Mugabe, Diedonne Ndayisabandi Zeye, Arnon Nkusi, Wilson Nshobozwa byose n'umukiza, Haimana Ntore, Marius Trezor Ntwari, Cedar Sagamba, Armel Sangwe, Olivier Shyaka ndetse na Robbins Williams. Ndi kwishimira uburyo muri iminsi amakipe y'igihugu muri basketball ari guhabwa umwanya wo kwitegura no kuyategura neza kugira ngo azatange umusaruro. Nizera ntashidikanya ko kuko mfite icyizere ministeri ya siporo n'indi mikino bazajya bategurwa gutya abakinnyi babona umwanya kuko buriya umutoza yabonye imikino ya gicuti atari kuvuga ngo mujye muri camp mujye muri hoteli mukore imyitozo nta muntu muri kumwe muri competition hari umukinnyi mwiza w'imyitozo yagera muri competition akagira ubwoba ntabe mwiza mu kibuga iki gihe rero biha umutoza ishusho yo guhitamo abakinnyi abanza mu kibuga abasimbura babo no kumenya urwego buri mukinnyi ahagazeho ahakomeye naho yoroshye nahagomba kongera imbaraga mbere yuko yinjira muri competition Ibi rero ni ibyingira kamaro cyane ni ibyinshi bikomeza gutangazwa birumvikana imikino olympique nayo ntabwo tuyirenza ingohe hari imikino yabaga ku munsi w'ejo kimwe cya kabiri mu bagore ndetse n'izindi discipline zose zikomeje kubera hariya i Tokyo muri kimwe cya kabiri mu bagabo Mexique na Brazil saine hanyuma saa 7 Abuyapani bukine Espagne ariko hagati aho mwamenye ko ikipe ya Tupu Isamazembe uyu munsi igomba kwerekana umutoza mushya ubwo bivuze ngo Mihayo nyuma yo bidakunze ntacyo batamukoreye bamwohereje mahugurwa ngo ajye kwiga agire gutari ko
mwana ikipe ariko biranze ubora bagiye kuzana umufaransa Francis Dumas ni ugiye guhabwa inshingano zo mu gihe kigera ku myaka 2 atoza ikipe ya Tupu Isamazembe uyu mugana wa Afrika arawuzi kuko si ninshuro ya mbere agiye kujya muri DRC kuko yaraciye akina n'ikipe ya Tupu Isamazembe uyu munsi rero nkuko babicishije ku mbuga nkoranyambaga zabo bavuze ko baza kumusinyisha ndetse bakanamwerekana ku mugaragaro kugira ngo barebe ko noneho muri uyu mwaka bagera kure mu mikino ya CAF Champions League ni igice cy'ambere cy'urubuga rw'imikino mu gice cy'akabiri n'umunsi zaba tukiri kumwe page yacu ya Facebook ariyo Radio Rwanda irafunguye icyorezo cya COVID-19 gikomeje gukaza umurego ni ngombwa ko buri wese akaza ingamba zo kukirinda COVID-19 yandura binyuze no mu mwuka mu gihe abantu bari ahantu hafunganye barenze umwe irinde kujya ahantu cyangwa gukorera ahantu hafunganye kandi hahuriye abandi zirikana kandi gufungura amadirishya n'inzugi mu gihe uri mu rugo ndetse naho ukorera hanyuma Axel tangira kubwira abantu bamwe na bamwe bari mu mirenge itandukanye baze tubane mu rubuga rw'imikino reka tujye mu burasirazuba tujye mu karere ka Kayonza tubwire abantu bari mu murenge wa Ndego rwose urabona Claude hari ya Ndego Ndego ndahabona hejuru rwose ureba hakurya ntasho rwose tubabwira tuti mu mizemute Ndego nasho nyarubuye rwose ahantu zitwa za Nyarutunga ahantu bita ni henshi cyane yonza rwose abantu bari gahini abantu bari kabarondo kabarondo rwose hari abantu barahabona neza cyane abantu bari mu Karange abantu bari aho bita Nyamirama ari kwa Kadenesi abantu bari Rukara abari rw'inkwavu hari ya ko ahabaga ikipe yitwa Standard Standard rwose samu ni naho hano hahere stade ya mbere stade ya stade ni gute yasenyutse umwami ni wacyo gasenya se oya no nta nyine nako karakoreshwa karahari yukabu yuhanyuze urakoze nkumva muri parike urakabona cyane hari umwami ni wahantu ya mbere yatereye ruhago kabisa stade keza cyane stade keza rwose rero nabari mu murenge wa Ruramira aho ngaho ni mu karere ka Kayonza twizera ko mukomeza kugira ibihe byiza cyane yego hanyuma muri uru rugo rw'imikino nari nibaje kubararikira ko dufite amakuru yo hanze y'ikibuga aya makuru mumaze kuyakunda muri benshi muvandimwe Ruvuyanga yatotoye rwose meza cyane muraza kuyumva muri iki kiganiro cyacu hagataba rero reka duterure twibaze aya makipe yacu yo mu Rwanda atangiye kugaragaramo ibibazo mu gihe championa ibura amezi abiri gusa ngo itangire ibibazo bizakemuka gute benshi baravuga ko ibibazo yongeye kuvuka amakipe yatangiye gucikamo ibice abandi komite nyobozi zamanitse amaboko zisaba kwegura kugira ngo n'abandi bajye kuyobora urabona ko umwuka utari mwiza mbere ko champion itangira mu gihe abandi bari batangiye gutekereza gutegura amakipe yabo kugira ngo azaseruke neza muri championa atanga challenge cyangwa se ashaka igikombe abandi bo ntago bimeze neza cyane aho bitameze neza ni mu ikipe ya Rayon Sport iyi kipe ku munsi wejo hari bamwe mu bafana bayo bazindukiye kubiro bya by'ikipe ahari hateganyijwe n'ubundi kubera n'inama nyunguranabitekerezo ya komite ndetse n'abayobora za fan club aba bafana baje ariko bariye karungu bavuga bati ntabwo ikipe tuyibona ku isoko ry'igura n'igurisha ntabwo ikipe tuyibona ifite gahunda yo kuba ikipe y'ubukombe ahubwo turabona mukeye bashaka kutwigirizaho nkana atubuyobozi buriho bushobora kuba budashoboye reka tubanze twumve amajwi yabo baganira mugenzi wacu Eric Dinyo nawe turi kumwe muri studio noneho twinjire turebera hamwe muri rusange ikibazo cyo muri Rayon Sport giteye gute cyabonerwa umuti gute urambye ni ikipe y'abanyarwanda Rayon Sport ntago ari igisirikare nkuko yavuze cyangwa uyu muntu kugitike ni ya rubandanya mwishi na tubabarire rero kubera ko abakinnyi bose ese ko yishiye abagenda kuki uwaru utagenda we yabunaniwe kumwishyura kandi amafaranga ari twe tuyatanga tukemera tugakanda kanyenyeri tukemera tukishyura amafaranga kuri stade tutari bunaje yo tukishura matike tukihiringa tukagira gute iyi kintu kikunani urakireka icyambere kizara tubwiye ngo nta mafaranga azanye muri Rayon Sport nta yafite okay nimba tayafite rero none se muri Rayon Sport nange nayiyobora none se waza muri Rayon Sport ngo nta kintu ufite ngo ntuzajya kuri stade ngo ntuzayiha amafaranga nta kintu uzayimarira n'amafaranga dutanze ngo tugure abakinnyi nayo tukayoberwa irengero ibi ni ibikikwere byari bisanzwe ko tubabaye ntago nyine ikibazo na bureze ni ikibazo ariko nubundi twari dusanzwe tubabaye kuko ntago twishimiye Rayon Sport yo ku mwanya wa 7 nago twishimiye Rayon Sport imara imyaka 2 gutyo muvande tubyihorere cyifuzo cyacu na ture kurira ikipe isubirana abayishoboye baduha ibyishimo oh murakoze cyane nitwa Nkunda Match wikirinda wakirinda inyo
Ndi umukunzi wa Resport kuva kera cyane abanzi nayo yatumye nimuka mvikirinda nimuka kubera Resport nimukira Kigali kugira ngo nyibe hafi ngo n'urukundo ruba ruri ku mutima w'umuntu mu byukuri ntabwo nshobora kuvuga ndira ubwo ni ikipe yanjye nkunda kuba ndahangaha harimo bimwe nishimira byagezweho kuri Resport kera ariko hari nibyo mbona bitagenda ari nayo mpamvu nifuzaga kuganira na perezida uyoboye Resport kano kanya kimwe na komite bafatanyije nayo mpamvu nanditse SMS mu izina ry'abafana bagenzi banyu twese twari turi kumwe no tubanje kuyitekerezaho turamwandikira turamusaba uwo mwanya yanze kuduha twamuhamagaye yanze kwitaba bo mu byukuri ikiri ku mutima wacu icyo twashaka kumubwira ni ukumubaza Resport uko tubona imeze nabi kandi tukabona nta kintu igeraho kizima kifatika bimeze gute rwango buri ushobora kumubwira byinshi ariko noneho ibiri ku mutima wacu twebwe tubona Resport itakimeze nkuko yari imeze turabona Resport imeze nkaho yari ndimutse niba hari igikozwe muri Resport nakitubwiye kitumenyeshe nk'abakunzi ba Resport kandi ye ko twima gaciro aduha umwanya urumva Resport niba adashobora kuyigeza nkuko yari imeze ngo ayigire ibyiza tuyivuga impamvu tuvuga ibyo byiza nuko twabikoreye kandi hari komite nyobozi zagiye zibikora zigakora ibintu reka mbanze nkubwire nawe Eric Dinyo ndakubwiza ukuri twebwe tugira amanimero yabo turabahamagara ntago bakitwitaba urumva abadukuriye kera habagaho fani bezi ukabuze kuri butume mike ukabuze kuri butume matici akazagenda akazajya hejuru na Claude president muhawe n'Imana akazagenda akatuvugira ariko ubu ntitukigira kivugira nta muyobozi w'abafana ubu ngubu nahari niyo mpamvu uzabona nkunda match ukabona rwa rutabo ukabona marayika ukabona nabandi bafana bose twaje hano none se dutume ndi twege impamvu tubona twege turashaka nkatwe nk'ikipe yacu nk'abahuriga wenda ndakuvuga ngo wenda n'ukuvuga ngo nda tutondo tamukore na kone Resport ariko tufite gahinda tubabaye cyane wenda navuga igikene wenda atwe yagiye abafana natwe tumufashe tujye gute nese nabati nabadutaga inkunga none abegera ngo munagane n'abana bayoboze babayemo Resport imaze imyaka n'imyaka ba papa twasanze bayifana natwe turayifana dufite urukundo sumva tutabaye papa nge nta kiza namubonyeho rwose icyo namwisabira ngiye ku maranga mutima yanjye duhuje nabandi rwose nagerageze aduhereze ikipe yacu kuko twatuzi ko nibura dukeze Sadat urumva ayirindi muye uyu nguyu wa rwose nta nubwo ashaka no kutuvugisha rekareka iyo bona abakinyi tubagura bakaza bakahita bigira muri APR nuko ari cyashaka kugeza kuri APR twebwe nabo turi rero rya APR abo nabafana ku munsi wejo bari bareka urungu bavuga bati ntabwo ubuyobozi buriho bugira icyo budufasha ntabwo ari aba bafana bonyine hari nabandi barimo baratwandikira hirya no hino mu gihugu hari umuvandimwe witwa Akiringabire Abraham uri ahantu bita igikunda mvura ati birababaje cyane kuba Rayon Sport nta cyerekezo ifite ati tubona ubuyobozi ntacyo burimo burakora ku isoko ry'igura n'igurisha nubwo bwose umubare w'abanyamahanga wemewe atariko ntituzi ko tuzakinisha abanyamahanga gusa nubwo bazana abanyamahanga ariko abakinnyi b'imbere mu gihugu barimo baragenda barangira ku isoko Eric waramutse neza Jean-Claude Kwizigira ari Gogalus ndetse na Axel Rugangura ku munsi wejo iki kibazo baragikurikiye ndetse unaduhaye amajwi abafana ibyo bagutangarije kuri micro iki kibazo abantu bamwe batangiye babyita imyigaragambyo nyuma abandi baravuga ati nta myigaragambyo yabaye ni polisi yaje irintervena inabahuza ndetse n'ubuyobozi bagira icyo bavugana muri rusange tunyuriyemo gake mu byabereye ejo kuri office ya Rayon Sport hanyuma muri studio tuganire n'iki gikwiriye gukorwa kuri ikipe ifite abakunzi benshi ariko ibibazo byayo bikaba byabaye ingutu muri make ngira ngo mwari mukomeje kubigarukaho ndetse n'ejo twe twagiye tubigarukaho ikintu gihari muri equipe ya Rayon Sport cyabaye ku munsi w'ejo nuko ku munsi w'ejo ubundi hari kubonana hagati y'ubuyobozi buyoboye equipe ya Rayon Sport buyobowe nyine na Nduwayezu Jean Fidèle ndetse n'abagize komite z'amafani club abaperezida b'amafani club ajya atandukanye bari bubonane ku munsi w'ejo ku isaha saa tatu kuri ofisi ya equipe ya Rayon Sport kugira ngo bashyikirize komite ya Rayon Sport amafaranga angana na miliyoni 2,250,000 by'amafaranga y'u Rwanda yari yakusanyijwe mu rwego kugira ngo bishyuranishe imwe Breze umusore wa equipe ya Rayon Sport uvuga ko agomba gusohoka kubera ko hari amafaranga ya rukiritoma equipe ya Rayon Sport ari kimurimo noneho abafana bakimara kumva ibi bintu ko ubuyobozi bwa equipe ya Rayon Sport buza kubonana n'aba president b'amafani club babo baravuga bati reka tugende tujye kwibariza ibibazo byacu dufite kuko nkuko babisobanuye muri interview ko nta muntu uhari bagituma
kuko ngo Matici wari uri muri fan base ma Mike wari uhari ba Claude Muhawe n'Imana ngo ntago bakibabona baravuga bati rero reka dufatiye ya mbere natwe tujye kuri office kuko twumvishe ko ubuyobozi bwa fan club buruza kujya kubona n'ubuyobozi bwa equipe yacu tujye kureba ukuri kwabyo mu kugerayo rero bahahura abafana benshi kuko ngo masaha y'isaa 3:40 nibwo gye nari mageze nibwo nabonye umubare w'abafana benshi barenga 50 bari imbere bakikijwe bakikije ibiro bya equipe ya Rayon Sports muko bari bariyo ubwo n'abamotari niko bahaza abamotari benshi imihanda barayigota hariya imihanda ya office ya Rayon Sports rore bose icyari kibazanye kwizigira ndetse na Axel na Rigoga nta kindi cyari kibazanye bari babajwe n'uburyo equipe yabo yarangije ku mwanya wa 7 icyo cyari cyambere ubyo nagiye makura icyakabiri uburyo Mugisha Gilbert yabacitse bamwishyuye amafaranga bari bamusigayemo uburyo Hakizimana Muhajiri yinjiye muri office akavamo adasinya gahita ajya gusinya muri police FC uburyo Emery Bayisenge bataramugura ndetse n'uburyo Nanishimwe Blaise ari bivuga ko agomba kugenda byanze bikunze noneho baravuga bati reka tujye kubaza ubundi ubwo buyobozi bwacu ni igiki buduteganyiriza imbere niba abakinnyi beza bose bagenda icyo gihe hari amaje ko abantu benshi police nibwo yaje iraza igerageza gutandukanya abafana igerageza kubabwira kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyo cya covid ubwo rero isa nkibatagaranya kuko bari benshi cyane bari gukomanga ku muryango wa equipe president yararimo imbere president na vice president Kayisere bari barimo imbere kuko ngoga roje we yarinjiye ahita yongera arasohoka none asigaramo Perezida Fidel ndetse na Kayisire nibo bari basigaye nabonyemo na ba Murego nibo bari barimo bazanye amafaranga ndetse na Perezida wa Gisaka Fan Club bazanye amafaranga nibo basigaye bakorana inama noneho muri ako kanya Perezida Polisi kimara kuza yese asohoka reba abafana asije gukingura Polisi nta muntu numwe yigeze avugisha yaraje areba abafana abona ibintu byabaye hatari arongera arafunga asubira muri office hanyuma ibyo ni ibyabereye kuri tele ariko Axel tujye muri studio ikibazo gihari ni imiyoborere muri Rayon Sports cyangwa ni ikibazo cy'ubushobozi byatumye nyine n'ubundi ikipe itunzwe n'abafana igwa mu bibazo nk'ibi ngibi Ni ibintu bisa nkaho navuga ko bisa nkaho bitandukanye gatoya kuko ntago bavuga ko ari ikibazo ahanini cy'imiyoborere cyane ijana ku ijana kuko ugiye no kureba ku isi yose muri rusange abayobozi barasa nkaho bari guhura n'ibibazo ariko ahanini bijyanye n'ibyatumye ama equipe atindiza nkuko arasanzwe yinjiza kubera iyi covid twagiye dutanga ingero nyinshi cyane ama equipe yagiye agabanya imishahara ama equipe aho yagiye asezera bamwe mu bakinnyi kugira ngo hagire ibindi bimwe na bimwe bikemuka ku bijyanye n'amikoro twagiye tubibonaho muri Barca bavuga bati hari abakinnyi bagomba gusohokamo kugira ngo turebe uburyo dusinyisha Messi kane nawe nitumusinyisha amafaranga twamuhaga siyo tuzongera kumuha ibyo byose ni byagiye biterwa n'iyi covid ariko ikibazo ho kiri muri equipe Rayon Sports ibyo ni ibibazo bigaragara buri muntu wese ariko se bisobanurirwa gute abakunzi ba equipe bisobanurirwa gute abakunzi ba equipe bisobanurirwa gute abafana kugeza ubwo bafata umwanzuro wo kuza ku cyicaro cya equipe kugira ngo babashe kugaragaza amarangamutima yabo hano hari umufana ubivuze aravuga ati twagiraga fan club fan base sorry tukagiraho ducisha ibitekerezo byacu tukagiraho ducisha ubutumwa bwacu twashaka kugenera abayobozi atari kubyo ngibyo ntibikibaho ngira ngo murabizi ko fan base yacu zigihe yaravuyeho bari barihagarariye nabo basa nkaho batabyishimiye ubwo ni ukuvuga ngo byanze bikunze nta kindi bagombaga gukora abafana bo barahagurutse baravuga batereka tujye kwibariza ubuyobozi bwa equipe ni namahire ko bafite ibiro kugeza ubu ngubu ari nacyo kibazo cy'equipe Rayon Sports nkaho yari ifite mu bihe byo hambere nta biro ahubwo no gushima Imana kuko hari n'igihe bashobora kujya kubaza bakaburaho bajya kumva bakabiburaho bajya kubariza ngira ngo rero biriye nuko biba bisa nkaho byarenze abafana kandi ko kuba bakunze equipe cyo kintu cya communication mu byukuri cy'ubuyobozi bwa equipe ya Rayon Sports ndabona ari cyo gisa nkaho ari pfundo gukena singes ariko niba mbyumva neza ahubwo na strictire niba na strictire uburyo zubatse wenda ku buryo nyine hari strictire ya komite nyobozi ariko hakaba n'urwego rw'abafana urwego rw'abafana birasa nkaho ari baringa na rujyane we ntarugo none so hari ubahagarariye nibyo bavugaga yari Claude
Claude aha habereye impinduka mu batowe mu myanya twabonye agiye hagaragara nta uwo mwanya nta urimo nta urimo za fan base zararangiye ubwo no kuvuga ngo cyari gisigaye nyine na fan club ahagarariwe n'abayobozi no gukotiza amafaranga bakayageza kuri konti y'equipe bikarangirira aho ngaho bikarangirira aho ngaho nta jambo rikomeye agifite mu equipe ya Rayon Sport ariko ga niki gikwire ntabwo ngiye kubaza ngo niki gikwire gukorwa ahubwo tubanze turebe muri rusange igisubizo kiraza kuva he abafana bafite ishingiro njyewe mbere yuko tugera ku gisubizo sibyo tuze kurenga ngo kukejo tuze kurenga abafana ejo bagiye hariya ku biro ahubwo tujye nyuma y'amarido kuki uyu mwanya aribwo abafana batekereje kujya bifashe bagera mu icumi noneho niba bandi tunita ngo abahuriga n'abahuriga ya kuki Marayika avuye atuye undi agaturuka hirya no hino rwa Rutabura agaturuka mu Nzove bose bagahurira hariya kandi bagahurira amasaha amwe ngiye nicyo kibazo pwedeterogasiyo yayisize mu mutwe wanjye maze kubona bariya bafana bari hariya bareyo nimba koko nk'uko mubivuga ubuyobozi bwagiyeho bwaraje mutaza buturutse akaba ari abantu mutabonaga ku bibuga kuko namwe murabyibuka tukimenya abantu bagiye gutorwa buri muntu yaratungurwaga muri sare sibyo kuko icyo genda byuka ko bari banaduheje turi hanze kuko uyu muntu aturutse he vice president aturutse wenda kayisini niwe abantu bavugaga bakagenekereza bati muri Dream Team Academy sibyo ahubwo hashobora kuba hari ikibazo kirenze ibi bintu twe turi kuvuga ngo impamvu abafana bagiye ku biro ni uko bari kureba bakabona ku isoko ryo kugura no kugurisha abakinnyi wenda bashize cyangwa beza muri bo abandi bati kubera iki apera uyu munsi iri kubona ijambo rikomeye mu ikipe yacu ukajya kuguramo abakinnyi bavandimwe abareye ahubwo bo n'ibicare bareba ikibazo kiri iwabo bwo guhita kuvuga ngo ni uko ngo uyu nguyu yaje tutamuzi ahubwo uyu munsi twe turi kubona abantu bitwaga ko ari abareyo bari hafi kwizigira uzana miliyoni 50 akisera akazana icumi undi akazana izindi uyu munsi ntabihari abitwa ko ari babareyo b'ukuri bafashaga ekipe yabo kugira ikintu igeraho barasa n'abatereranye komite ya Jean Fidèle ari nabyo bishobora kuba byabyaye ishyamba ryatumye hari abantu bihisha inyuma yo gutera kw'abafana hariya ku biro dinyo icyo kintu cyavuzwe cyane ndetse cyanagarutsweho yuko aba bafana atari bo babyibwirije ahubwo ngo bashobora kuba harabayo no kubaganiriza bakabwira ko bagomba kujya kugaragaza ako kababaro ayo makuru ishingiro ryayo ni ibi bakagira n'amafaranga y'urugendo no kwiyakira nyuma n'icyo bita kwiyakira nyuma y'igikorwa bari bakoze nk'uko wari ubimbwiye wari umbaje kwizigira ku munsi w'ejo twamenye byinshi buriya iyo uri kuri terumenya byinshi twamenye ko ku munsi wo kuwa ku cyumweru aribwo ubwo abafana bahuriye Nyabugogo kuri umwe mu bantu bari basanzwe muri komite ya Rayon Sport y'igihe cyashize bahura Nyabugogo baraganira bemererwa amafaranga bamwe aravuga ati n'ibihumbi icumi abandi bakavuga ibindi bitandukanye ndetse no kuri uwo munsi bahawe amatike ngo abavana Nyabugogo abasubiza mu ngo zabo noneho baravuga bati mugende mugaragaze ko ekipe iyobowe nabi mugende mugaragaze ko ekipe nta buyobozi ifite ekipe irakennye niba babura miliyoni imwe n'igice yo kwishyura umukinnyi ukomeye nk'uriya ntabwo muzabona miliyoni zo gusinyisha Ruvumbu cyangwa undi wundi nicyo ibihari bivugwa ko ari abantu baboroganije byo biravugwa cyane kandi njye hari n'ubwo twaganiriye mu bo bagendaga bashyira mu majwi nashatse kuvuga arambwira ati njye twarabonanye gusa bisanzwe ntago ibyo by'amafaranga ntayo nabahaye ntabyo nabahaye ariko twarabonanye gusa bisanzwe akise imikorere n'imikoranire aho harimo barava brand fer ni hehe n'ubuyobozi buriho budashaka kwakira abo ngabo bitwa bareyo banyuze mu miyoborere ya ekipe abo bakire bari basanzwe batanga amafaranga n'iyi komite nyobozi irimo irabaheza cyangwa nibo biheje ya ntago wavuga ko aribo biheje ijana ku ijana ntago wavuga ko nuvuga ngo impamvu mbivuga urasanga muri abo bantu bitwa ko bahejwe muri ekipe ya Rayon Sport hari abagiramo uruhare ariko ntibashaka ko bimenyekana hanze kwari abo twabonye bahuze muri izo komite zatambutse bakomeje kugenda bafashe wenda n'ubwo amafaranga batangaga wenda muri icyo gihe ariko bashobora no kugusobanurira impamvu ukayumva kuko ibihe byarahindutse ariko hari abagitanga amafaranga abaragi bitanga amafaranga y'umusanzu usanzwe babarizwa mu fan club wenda ntabwo bakigira rya jambo mu by'ukuri ngo babe bagira inama ubuyobozi ariko ku byerekeranye no gufasha ekipe mu buryo bwa mikoro hari ababikora yewe hari n'ababagurira abakinnyi
amazina agiye garukaho haba kuri aba ba Clement n'abandi bakinyi benshi cyane bagiye baza haraba babaguze kandi bazwi bahoze no muri zo bahoze muri zo komite za mbere. Icyo bavugaga rero nicyo kintu gisa nkaho icyo kintu cya structure guhuza Jean Fidèle we ntago yaje ashaka kuyita avuga ati bari mu ishyamba ni mugume yo Burundi natwe tuzakorana n'abandi batari mu ishyamba n'iki yashatse kubiyegereza nubwo wenda atabivuze ku mugaragaro ngo abishyira ahagaragara ariko yashatse gukorana nabo ariko babagendera kuri cyake n'ubundi cya komite zari zivuyeho haba ya Sadati haba n'iki bavuga bati umuntu ashaka kwerekana ekipe imishinga ya ekipe n'iki n'iki byose ariko Jean Fidèle yerekanye ko ashaka gukorana nabo na hafi na hafi ahubwo icyari gisigaye ni ubushake bwabo ni ugutera intambwe ku ruhande rwabo kugira ngo bafashe ekipe harakorwa iki garukaho harakorwa iki ntago ari kindi ndimo ndavuga Rayon Sport kugira ngo ibone ubuyobozi bushya harinze kuba intervention y'urwego rwa leta RGB uyu munsi umwuka mubi nyine urongera agarutse kuko ibyari byose nubwo umuntu yabyirengagiza cyane ugashaka kubiha indi nyito ariko biragaragara ko ekipe yatangiye gucikamo ibice ninde uguhire kuba gufata iya mbere kugira ngo iki kibazo kibonerwe igisubizo birasaba ko zanzego nyine ziza kuba kandi zigahuzwa kuko niba mu byukuri nubwo hari ibyo bibazo byose ntituze kwirengagiza no gushimira tuze no gushimira abafana bamwe mu ba Rayon Sport kuko nubwo hari ibyo bibazo byose ku munsi w'ejo bafashe miliyoni ebyiri zirenga bazishyikiriza ubuyobozi kugira ngo barebe ko umwe mu bakinnyi bategereje Blaise ko atagira hajya kugira ngo ahe yishyurwe imwe n'igice bamubereyemo ndetse baranayarenza icyo ni ikikwereka ko babafana umutima baracyawufite kandi bakunze ekipe yabo bayiri n'inyuma birasaba rero ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport mbere yuko haza ku intervena izindi nzego baze begerane n'abafana bicare uyu munsi twemerewe ku inama abantu bahura 30% sibyo babanje kwipimisha COVID-19 nibatera intambwe ya mbere ubuyobozi bwongere bwiyunge n'abafana n'abandi bari mu ishyamba bagaruke kuko ikipe ya Rayon Sport ibaho kuko ni abafana nta wundi reba iyitsinze baze kwibuka ko iyitsinze bose banezerwa ubundi icyo nicyo kintu cyakabahuje icyo rero gituma munezerwa ibyishimo birahenda nimuhure wa utaritwe neza ce bugufi basabane imbabazi bongere bunge ubumwe nicyo cyagakwiriye kuba igisubizo kirambye reka ingingo tube tuyisubikiye ahangaha tubanze twakire mugenzi wacu Alphonse Muhire Munana tugeze aha makuru agezweho twe turagaruka n'ubundi turacyafite byinshi cyane byo kuganiraho turacyafite ikibazo cyo mu ikipe ya Musanze Football Club iki cyari Sport nacyo turaje tugisozeho gato cyane mu kanya nyuma nimukuru rushinge kuri Radio Rwanda ibitekerezo byafana nabyo turagenda tubyakira uko bitugeraho urubuga rw'imikino rurakomeje kuri Radio Rwanda ni Rigoga Ruth Jean-Claude Kwizigira Lee Rugangura Axel Garso Bombo Eric Itangishaka Dinyo netse tukaba dufite n'abandi bavandimwe bacu babadufashije kugira ngo ikiganiro kirusheho kumera neza cyane turi kumwe na Kukuza Yada kuri social media hanyuma rero Shonsengi yumva Jean-Claude ati mwaramukanye mwana mwabaga bumwe hano imwima mu karere ka Nyanza turi kumwe ko numva muri gikundiro yacu bitoroshye ati ubuyobozi ni murebe cyo bwakora burekura amafaranga bugura abakinnyi bakomeye kugira ngo natwe tuve ku rugo twegukane ibikombe Danny King Shushu icyamamare ati ndi Nyagatare ati ariko babakinnyi b'abanyarwanda mu kino ya Olympique byagenze gute abakinnyi b'abanyarwanda bose bageze mu Rwanda nta mudari bazanye hasigaye umukinnyi umwe wenyine witwa John Hakizimana uzakina ku itariki 8 kwa itariki 8 ngo niko ngo cyumweru imunsi nitariki 6 8 zari ku cyumweru hanyuma undi witwa Deni ati ndi Rwamagana ati gahunda yo kongera umubare w'abakinnyi b'abanyamahanga bakina muri shampiyona y'u Rwanda twarayishimiye cyane ati bizagabanya abakinnyi bakina bafite imiteto cyane cyane b'abanyarwanda kuko bazaba bafite ababaha challenge ikomeye cyane ati mukomeze mutugezeho urwo rubuga rw'imikino turaryohewe cyane bikora imana Xavier ati ndi Nyaruguru Kivu turi kumwe 5/5 amakuru ya Ruvumbu ndetse na Salpong Ruvumbu ari kuwundi bite bya Ruvumbu dinyo kuri Ruvumbu ibintu bisa nkaho biri kugenda byoroha ku ruhande rwa equipe ya Rayon Sport Ruvumbu hatageze igihinduka rwose
ngo biranashoboka ko ashaka kuza mu Rwanda kwa gatatu w'icyumweru gitaha ndatekereza ari ku itariki 10 nk'uko abantu twaganiraga ariko bambwiraga ko ku itariki 10 ari bwo ashaka kuza hano mu Rwanda rero akaba yavuganye na equipe ya Rayon Sports ko bagomba kumuhumbi 25 by'amadolari ubwo ni miliyoni 25 akaba yasinyira equipe rwose hatagize igihinduka ruvumbu ashaka kuba umukinnyi wa equipe ya Rayon Sports hanyuma uretse abafana bagaragaje wenda kutishima bakagera n'ibyo basaba ubuyobozi ubuyobozi ko bwari bufitanye inama na fan club iyo nama yo yavuye miki iyo nama twagerageje gutera icyumvirizo ku byavugiwemo ibyavugiwemo nuko president wa equipe ya Rayon Sports nyine Jean Fidèle Ndwayezu yavuze ko yabwiye abari bahagarariye amafan club kubera ko haje batatu nibo bari bazanye amafaranga yabwiye ko abari bagomba gutuza bakagenda bagatanga ubutumwa nyine ko bayoboye ko bagomba gutuza ngo kuko abateganyiriza ibyiza biri imbere ababwira ko hagiye kuza abanyamahanga batanu ubwo na ruvumba arimo andi makuru nahise nkurura nuko abanyamahanga bari basanzwe muri reyo bamwe na bamwe rwose bashobora gusezererwa cyangwa amasezerano bakayasesa kubera ko ngo bakene abanyamahanga batanu bamazina mu rwego rwo kugira ngo nyine ibe Rayon Sports ryana ati twagize imana batwemera abanyamahanga batanu ati rero icyo tujye gukurikizaho nuko tujye kubyaza umusaruro noneho abafana bagasubiza umutima mu gitereko tubazaniye amazina aremereye kandi akomeye ashobora kudufasha gutwara igikombe cya champion nawe yababwiye ko bigayitse mu ngo mu magambo yari ati birababaje kandi biranagabitse kuba twarasoreje ku mwanya wa 7 ariko andi makuru akavuga ati ashaka ko ari byari kuvuga gutyo kugira ngo umuvuduko n'uburakari bw'abafana bise nkaho bicogora wenda ari ibintu bishobora kuzabaho gutyo n'ubundi bikarangira Rayon Sports nta kintu kimwe yigaragaje ku isoko abakunzi ba Rayon Sports ubwo birumvikana ko babwira ati musubiza gatema impembero turimo turabitekerezaho kugira icyo dukora kugira ngo mubone igisubizo natwe nka Radio Rwanda turakomeza gushaka umuyobozi wa Rayon Sports kugira ngo tuzamugire umutumirwa mu kiganiro cyacu wenda asobanure byinshi byimbitse nk'umuntu ufite ikipe nawe yiyoboye muri rusange bwo busabe yamaze no kubuhumugisha niko navuga yarabwakiriye arabyemera bwo muri iki cyumweru dusigaje kumenya umunsi ariko yarabyemeye ko muri iki cyumweru aza gusobanura byinshi cyane hano kuri izi mikro za Radio Rwanda hanyuma Claude n'utugenda dusoza hano mbonye agasheke nakaki naka border ubwo ngubu border y'amafaranga nyine ba verishije ni miliyoni 2,222 ndabona rwose barayatanze kuri equity hariya ku ishami rya Gisozi ndabona wa depoje amafaranga ari Marceline ni vice president wa Gisaka Fan Club hanyuma ari kumwe n'uwo bita munyabugingo wo mu ntwari Fan Club hanyuma na Murego wo mwijwi ry'abareyo nibo batatu bari bagiye kudepoza amafaranga nibo baje kuyashyikiriza nabo bari hariya ku office rigoga yabivuze neza n'icyo gikwiriye gukorwa ubundi ibintu byo kuvuga ngo amashyamba ntacyo bimaze nta na kimwe nibaze uwitwa ko ari umureyo w'ukuri azafashe ubuyobozi buriho bafatanye bahikerekeza equipe abafana bahabwa umurongo nabazaje banyuzamo ibitekerezo byabo nibazaje bajya kwitura hejuru y'umuyobozi bamwicira gahunda hanyuma ibintu bijye mu murongo abafasha Rayon Sports n'abafasha komite nyobozi bayifashe naye ibyo bintu by'amashyamba ni ibintu by'imitagi okay geste abaye ku munsi wejo wenda ushobora kuba ku ruhande rumwe wayumva ubugute wenda bari bagiye kureba uburyo basobanuza ibyanye n'uburenganzira bwabo n'iki byose ariko ku ruhande bira bintu hari ababifasha nk'ibintu by'imyigaragambyo bavuga bati ni gute witora ku muntu wowe mutavuganye utasabye gahunda ntarandevu cyansekeje nuko umuntu yavugaga ngo nimba ngo nta n'amafaranga afite ngo gushyiramo ngo nyine ngo bareba wowe kuki utari kuvuga utigenza azana miliyoni ngo namuhamagaye ngo nshaka kumusobanura wowe nani ariko reka abafana cyo gikwira gusobanuka ari abafana bose ba Rayon Sports bahamagaye president byagenda gute igihari ni bimwe mwavugaga ngo ibitekerezo by'abafana bigire uburyo bihabwa agaciro kuko equipe ni abafana nkuko bisobanuraga Claude na Rigoga bagira uburyo babyakiramo bagira inzira banyuzamo niba bazagara fan base nabizagenda gute niba bazashaka umuyobozi umwe uhagarariza izo fan club zose kwera ko arizo zemeye kugeza ubu ngubu akaba ari we uzajya bigeza ku bayobozi sinzi ukuntu bizagenda ariko geste mu byukuri yo gushaka kubinyuza mu bintu bisa nkaho ari ukwigumura ntago ari geste ya gisportive Axel gato nkunganiye ubundi ikintu cya mbere tuganira ejo n'abafana ikintu cyababaje nuko president agifata no equipe
yavuze ko ataje gushyiramo amafaranga nta faranga na rimwe rye azashyira muri ekipe ya Rayon Sports azashyiramo ariko yagira ngo atabubwira ngo ni ekipe yanjye ku giti cyane ikindi noneho ngira ngo ibyo byajya muri strictly mu buryo bw'imyubakire ababwiye ngo amafaranga nzayatanga icyo gihe yaba ari ekipe ye ku giti nyine bari bamenyere ba perezida bahozeho bazaga gusinyisha umukinnyi miliyoni eshanu zabo bakazaba wenda bishyuza cyangwa biyishyura nuko kuko bari bamenyere ikindi kintu nanone mugomba kumenya ku bintu biri kugenda bivugwa nuko ari amafaranga miliyoni ebyiri n'ibihumbi magana abiri batanze buriya hashobora kuba harimo umutego w'umushibuka icyo kintu mu cyumve ameze ute rero ati umutego umeze ute bari gushaka kugira ngo nishimwe Blaise naramuka agiye akava muri ekipe ya Rayon Sports batanze amafaranga nk'abafana bazavuge bati n'amafaranga twayahaye komite none dore ntacyo yakoze yaragiye kandi twaratanze mbese umutegeko umutego ugiye kuba Blaise n'umutego n'ubundi kuko ibintu byarabaye ba Gilbert baragiye ba Kimenya baragiye bande bose baragiye ba Yannick Bizimana baragiye noneho aho ruzingiye ni kwa kundi nyine haba habuze icyo bita imbarutso imbarutso igiye kuba noneho nishimwe Blaise reka tujye i Musanze ku munsi w'ejo komite nyobozi yafashe icyemezo iregura ku mugaragaro komite nyobozi irimo perezida ba vice perezida babiri perezida uhagarariye abafana bose banditse ibaruwa bavuga ko ubushobozi bahawe n'akarere budahagije kugira ngo batunge ekipe mugenzi wacu w'Imana Emmanuel yarahari afata ijambo aganiriza Placide Tuyishimire bakunda kwita Trump wayoboraga iyi kipe amubwira igitumye bafata icyemezo cyo kwegura kugira ngo twabyanditse mu rupapuro twanditse twandikira abayobozi bukuru bw'akarere ko tugiye gusezera ni ingingo nk'eshatu icya mbere ngira ngo na mikoro yabaye makeya tumanje kureba ingingo y'imari baduhaye akarere nk'umuterankunga mukuru twakoze imibare tureba ikenerwa dusanga amafaranga baduhaye adashobora kurangiza shampiyona aho twabiganiyeho n'umuyobozi ushinzwe imari mu karere atubwira ko njyanama ariyo mafaranga yatoye ko ntandi bashobora kongeraho dusanga rero gufata iyo mafaranga tukayakoresha twa dusanga tugiye kuyapfusha ubusa bishobora kurangira n'ubundi ntacyo bimaze kandi ugasanga n'ubundi ikipe iramanutse cyane kuko twasanze ayo mafaranga uretse gutunga abakinnyi no gukora ingendo gusa no guhemba abakozi bamwe na bamwe ari ukubaho abakinnyi badahembwa ari ukubaho umutoza adahembwa urebye ni nk'ikipe yo kwishimisha niko nabyita kuko twasanze ari ukugaburira abakinnyi kubacumbikira gukora ingendo n'ibindi byangombwa kugura ibikoresho byose birangirana n'ayo mafaranga agasigara amafaranga arenze miliyoni 19 ayo mafaranga rero twasanze nta kintu bashobora kumara ikindi twararebye nabwo dusanga turamutse tuzi ngo tugiye kubahemba ntibyashoboka ngo twa tugiye kujya mu bibazo n'imanza n'abakozi cyangwa se n'abakinnyi twahisemo rero kubyihorera kuko akarere katubwiye ko ariyo mikoro niyo njyanama yatoye iyo bije bakurikije nayo ibyo bari kwinjiza kandi ntabwo twabaveba kuko niba nta mafaranga ari kwinjira ubu ngubu ariko natwe ntabwo twajya gukoresha ibidashoboka kugira ngo tugire icyo tugereho twasanze ikipe ishobora kutumanukana kandi natwe dukurikije amikoro yacu n'ubushobozi dushyiramo twasanze bidashoboka niyo mpamvu twafashe icyemezo cyo kugira ngo tube twabireka none se perezida kuko n'ubundi hari igihe mwigeze gusezera murongera muragaruka mu by'ukuri nibwo bwa mbere muhuye n'iki kibazo cyangwa n'ubundi mwagiye muhura nabyo mukagerageza kwirwanaho nk'abagabo twagiye duhura nabyo tukirwanaho nk'ubu naba urugero umwaka ushize wa mbere bagabanya ingengo y'imari n'ubundi wari minisitiri icyo gihe yavuze ko amafaranga agiye mu makipe agomba kugabanuka amafaranga barayagabanya gusa bari bashyize kuri miliyoni 60 ariko twebwe baduhaye 90 ariko bagenda bongeraho gakeya ariko nabyo byabaye bibi abakinnyi turabatunga baricumbikira bariho nabi biba ngombwa ko dushyiramo amafaranga yacu ku giti cyacu nkanjye uwo mwaka wonyine nashyizeho miliyoni 44 n'amafaranga yagiyemo agaragara yaguzwe abakinnyi bashoboye bafite imbaraga icyo gihe naguze abakinnyi bane nzana undi mutoza w'umunyamahanga ikipe ibasha kwitwara neza ku buryo itamanutse urumva ni amafaranga menshi kandi uba utateganyije neza uyu mwaka nawo ngira ngo hari amafaranga yagiye ajyamo ku buryo bitari ngombwa ko yagombaga kujyamo bitewe wenda n'amikoro uko ameze ntekereza ko tutaguma muri ibyo ngibyo igihe cyari kigeze kugira ngo twicaranye n'umuterankunga mukuru tugire ibyo dupangira tuve ngo ibi birashoboka cyangwa ibi ntabwo bishoboka
ariko twategereje ko twakwicara nabo twarahebye niyo mpamvu twafashe umwanzuro kuko deja igihe cyanagiye abandi bari kurokirita bari kugura abatoza bari kugura abakinyi twe turacetse kuko nta gisubizo niyo mpamvu twahisemo kurekura kare kugira ngo niba n'abandi barajyaho baze hakiri kare bagire uburyo wenda bishyira ku murongo bisobanuye ko mbese mwanengaga uburyo mukorana n'umuterankunga w'ikipe mikoranire ntabwo yari myiza amafaranga batangaga ariko ugasanga uburyo bari kuyatangamo nta kwicarana nibuze ngo tugiye gupangira iki amafaranga turayabahaye sibwo tuyabaye azagira icyo akora kigaragara ugasanga ni ugushyira amafaranga kuri konti gusa ariko batavuze ngo amafaranga arahagije cyangwa ntahagije ugasanga turi kwirirwa turatelefona nyabona amafaranga yabuze yego bakayaduha ariko ugasanga bayaduye mu mitagiye ugasanga nta n'icyo amaze ugasanga ukwirirwa bitagenda neza kwa niyo mpamvu rero twahisemo ni ibintu tutarabihaye umurongo twahisemo kugira ngo tube twabireka wenda hari igihe hajya abantu ugasanga wenda bihaye umurongo mwumva mwagira iyihe nama yaba komite z'abasimbura yaba n'ubuyobozi bw'akarere inama twabagira ni uko mbere yo gukora ikintu kandi kuko nibyo ibintu birimo amafaranga bujya bisaba kwicara abantu bagapanga bisaba kugira ngo niba hari amafaranga abonetse yaba make yaba menshi bicare bamaze bavuge bati twe turabaterankunga ariko tugiye kubahaya aya mafaranga muri kubona hari icyo yamara bayakoreye imibare koko ntibasanga hari icyo yamara bakomeze gukora babone gutangira akazi ngira ngo mbere yo gutangira akazi bakakujya bicara bakareba bakavuga ati se amafaranga tugiye gutanga niyo njyanama yagiye gutora koko ikamanza ikanamenya ngo amafaranga tugiye gutora aramara iki kuko umuntu ashobora kuba no muri njyanama atazi n'iby'umupira atazi n'ibyo ari byo atazi uko umupira umeze gusa wenda afite experience mu bindi ariko atabizi ariko ntekereza ko bamanjiye guhamagara abantu bari muri komite bakababwira bati tugiye kubaha amafaranga na gucya muri kubona bizakunda bizagenda bite ntekereza ko bizarushaho kugenda neza cyane mikoranire ikaba myiza Uwo ni Tuyishimire Placide bakunda kwita Trump ari mu beguye ku munsi w'ejo Axel mbere yuko tujya muri studio iyi kipe ni ikipe ifite abafana n'abakunzi uyu munsi reka tubahe nabo umwanya bavuge ku rubu bwegure bwa komite nyobozi yasanzwe yobora ekipe yabo ku murongo telefone turi kumwe na mugenzi wacu Lorenzo Christian waramutse neza Mwaramutse neza Claude mwaramutse neza timu yose muri sport muri rusange Imusanze n'amahoro n'amahoro n'akazuba karinganiye amahumbezi meza cyane yo mu bizi birunga birumvikana na kakayaga gahuhe rugira ngo karimo roho mutagatifu cyangwa se umwuka wera urakoze cyane hanyuma Lorenzo tubwire uri kumwe n'abakunzi ba ikipe ya Musanze Football Club nyuma yo kumenya ko ikipe yabo ubuyobozi bwari buriho bweguye babyakiriye gute wenda ngira ngo ko babyashyiriye uburyo butandukanye baraza kubyivugira hano ni kumwe n'umusaza rwose umugabo ubona ko ageze mu zabukuru watangiye gufana Musanze FC kera reka wenda atwibwira tubwire n'igihe amaze afana Musanze FC hanyuma tubwire yakiriye gute kuba komite ya Musanze FC igizwe na Perezida Trump ndetse na bagenzi be babyakiriye gute nk'abafana muri rusange atangiye atwibwira ninge banyita Rusengo turakumva neza ninge witwa Rusengo ikipe ya Musanze natangiye gufana umupira kera Musanze itaraba Musanze yitwaga Standard yavuye iza kwitwa Ngaruka yavuye twongera gufana batanu magana ane n'umunani yavuye haza nyine yitwa Musanze izina rya Mukungu rirahava ubwo ariko kugezana n'ubu ngubu njyewe kugira ngo komite yegure byambabaje kandi byantangaje nta kindi yari ibuze Musanze abakinnyi baho ntibafatwa nabi ndetse n'abafana ubwacu natwe dufatwa neza ariko impamvu beguye natwe byarutangaje nimba badashoboye akazi abazahaja tuzanabagenda inyuma nk'uko twayigendaga inyuma ubona ekipi ya Musanze FC donc mu gihe yari imaze iri kumwe n'iyi komite igizwe na Trump ubukishwa yabagaho mbere yaho ubona hari ikintu cyarahindutse ubona nitandukanye n'iyi komite burundu Musanze FC za buri kimwe muri rusange ubu ngubu iriya komite itarasenyuka yari ifashwe neza ariko nanone indi izasubira indi izasimbura iriya yenda hari akarusho izazizanye ariko byanga byakunda ikipe yacu tuzayigenda inyuma ntabwo tuzayihara Musanze ni ikipe ikomeye cyane
Ndi kumwe ndi mufana Claude n'umugore nawe ubona ko atakiri muto n'umugore rwose ukuze kuri stade iteka ryose turamubona n'umugore umaze kuba ukuntu nawe n'umwe mu bagenda inyuma kiti ya Musanze FC mu gihe kirekire watangiye kwibwira Hello Turakumva neza Nyeneze Marie Chantal Yego Marie Chantal Muraho neza Muraho na mahoro Nta kibazo Yego kwegura kwa komite nyobozi y'ikipe yanyu mwabyakiriye mute nk'abakunzi ba Musanze FC byatubabaje kubera ko Paraside niwe wari ugize ikipe nyine niwe wari umuterankunga mukuru byatubaje pe ariko Imana idufashije njye numvaga pe abitekerejeho yagaruka ntacyo tumushinja pe nta n'icyo atakoze pe kandi abakinnyi bagiye twarokwita n'abandi kuko abana baracyavuka kiri cya kabiri narenzaho halo turakumva neza abakinnyi bagiye twashaka abandi bafite ubushobozi kurusha bari kuko baduciye intege kandi ntabwo ari byiza batumye akarere kacu gasubira inyuma kandi ikindi nakubwira karampa garutse ntacyo byantwara ngewe nta n'icyo nabishinja murakoze utarava ku murongo wabibonye ikipe ya Musanze FC mwajyanye kenshi ikipe ya Musanze FC ijya gukina mu buryo bugiye butandukanye mbere uko ikomitiza na nyuma y'iyi komite ubundi nk'umufana bigutwaye iki kuba komite yagenda hakaza indi bigutwaye iki supa kubona ikipe yawe nziza ntacyo bintwaza arakoze cyane Claude ni kumwe n'undi mukunzi wa Musanze FC akunda kumwita Drogba n'umwe mu bajyana na Musanze FC ahigiye hose abari nawe dusorezaho Christian njye nitwa Harerimana Canisius CEO Drogba ndo mufana Musanze FC wowe reaction yawe ni iyihe danka kuba komite ya Musanze FC yeguye ikegurira rimwe wabyakiriye ute nk'umufana uranabiraza kugira ingaruka zihe kuri ekipe ya Musanze FC ni ukuvuga ngo Musanze FC ni ikipe y'akarere ntabwo ari umuntu ku giti cye ni ukuvuga ngo Musanze niyireberera ikipe niyo muterankunga mukuru abandi bayobozi bakaba bagakurikiraho ndumva kwegura kw'abayobozi bacu beguye ari abagabo bamanje kumanza kubitekereza babona ko bije babahaye bidahagije kandi Musanze ntabwo ibereyeho akare ntabwo kabereyeho guhangana na komite kashizeho nukuvuga ngo muranyumva turakumva neza nukuvuga ngo Musanze ntabwo ihanganye na komite yashizeho nukuvuga ngo nimba itanze bije ya miliyoni ijana nk'uko mbyumva komite igasanga itayikoresha ubwo nukuvuga ngo abayobozi beguye bafite impamvu nubwo akarere nabwo kabibonye ko nimba baratanze bije y'ubutaha nimba ya miliyoni ijana na 150 bagasanga umusaruro bakagombye kugeraho batarawugezeho akarere kagaterana kagasanga kuko nimba bakwiye gutanga miliyoni ijana akaba arizo zigomba kuba arizo zageze Musanze heza hari imbere komite yari igasanga bidashoboka ubwo ni abantu b'abagabo bo baragenda basubiremo ntabwo beguye ngo bagende gutya nta nubwo tubyishimiye barasubiramo baterane bakore inama abantu bavuge ABCD bavuge impamvu beguye bavuge n'impamvu bamusanga babona ko ari make cyangwa se nimba barabahaye menshi hari icyo baba barayamajije Musanze ntabwo ari iyo guhangana n'abayobozi ikipe ni yacu Lorenzo urakoze cyane Christian wakoze cyane murakoze cyane namwe Radio Rwanda munsi mwiza ngira ngo hari kimwe mu by'abafana bagarutseho Axel n'ubundi icyo bita continuity no guhana ikipe n'ubundi ntabwo izakomeza kubaho kubera umuntu umwe cyangwa babiri ariko hari n'icyo bifuza barifuza ko ubuyobozi bwakwicara nabo wumvise n'ibyo Trump yavuze ariko Trump aravuga ati amafaranga ntago ari make akarere kanatanga nubwo adahagira ariko ntibayaherekeza ngo baze mujye inama bavuga ati aya mafaranga tuyahereye iki na mumwereke tuzayakoresha iki ngiki yes rimwe na rimwe no kubevarewa cyangwa se kwiga ku byo bakoze bijyanye n'amafaranga babahaye rimwe na rimwe bishobora kuba byagora
bijyanye no ku no kutabiha umwanya nicyo navuga kuko hari igihe kubuze bwa kare ushobora kureba ukavuga kuti ikipe ifite komite ikomeye ikipe ifite komite ifite ubushobozi reka tubiharire twikomereze izindi nshingano za zindi zireba karere hanyuma birabyimipira byo n'iki byose tuzajya twumva ko byagenze ariko si ngombwa kuwenda tubijyamo kuko abantu bahari turabizeye nimwe na rimwe rero ugasanga nibyo ngibyo bishobora kuba byatuma nabo bayobozi nabo batabyishimira bakavuga bati kuduha amafaranga gusa ntago bihagije ahubwo gukomeza kuza tukaganira tukungurana inama tukajya inama tukungurana ibitekerezo tukareba ese amafaranga koko dukurikije uko twabonye ekipe yakinnye dukurikije imibereho cyane cyane noneho muri ibihe biragoye turapimisha abakinnyi abakinnyi baraba muri camp urumva ko mbere babaga hirya no hino hagiye hatandukanye ariko amabwiriza amashyaziye byabaye ngombwa ko bajya kuba ahantu hamwe nyine muri camp n'iki byose ibyo nibikomeza gutwara amafaranga ha transporto bagiye gukina hirya no hino ibyo nibikomeza kugenda bitwara amafaranga ariko nyine utari kumwe n'ubuyobozi umunsi ku munsi kugira ngo nibyo bintu byirebere rimwe na rimwe hari igihe ushobora kubikubwira ukagira ngo wenda sibyo ariko nk'uko Trump yabivuze nk'uko tubibona Musanze rimwe mu ekipa ahabwa amafaranga menshi n'akarere ugiye kugeranya n'utundi n'utundi turere abandi bari muri za 60 bazamura wenda bakagira 80 ariko yari igeze yarigeze ku ijana ikigaragara rero cyo nuko aba bagabo bafite Musanze n'aba businessman bakora business zabo urumva benshi bafashe haba ari president haba ari umwungirije n'amafaranga bagenda batangamo yego rwa Bukamba Jean Marie we bita Rukara no umucuruzi uriya Diodona abafana ni Buffett no umucuruzi bose bagiye bafite ingano rwa Muhinzi Innocent no umucuruzi cyane Habineza Haruna niwe ntazi neza ariko aba bose uko ari batanu bari hano nabacuruzi ariko nari ngiye kubaza rigoga ibyo ari byose hashobora kuba hari kwegura ni kimwe ariko naho uguse naho basize ekipe naho nahandi kuko sinzi niba mwibarwa yabo nicyo itandukaniyeho niya babandi ba muri espoir muri espoir bananze baravuga bati tuzakomeza kuba hafi ya ekipe no gufatanya namwe kuri ekipe yo banditse baravuga bati Imana ishimwe ko ikipe tuyisize mu cyiciro cya mbere tuneguye hakirikare urumva ko Trump yigeze kubigarwa aravuga ati timing twegwe hakirikare champion iri mu kwa 10 ubu bafite ubushobozi bwo kuba barambagiza nabandi bajya muri komite bashoboye bakaza bakayobora ekipe ariko ibyo kuvuga ngo wenda tuzakomeza kubafasha byo ntabyo bashyizemo bivuga ngo Setraf ya Trump yatangaga amamiliyoni 20 urumva ari n'igihe yashyiragaho zikagera muri 40 iragiye ushyire watanga nka 10 ushyireho hari indi yitwa noze ya indi ya imburwa izo zose zatangaga amafaranga mu ikipe ya Musanze izo nazo ziragiye nkwango sinzi niba ubona bitazakoma mu nkokora n'ubundi komite nshyizabije mu ikipe ya Musanze kuko niza ari yahindi za amafaranga amakuru maze kumenya mu kanya n'uko inama yo tayari amaze gutangira ubuyobozi iyi komite yeguye ngo iri gukorana inama na hariya kuri Faraje iri gukorana inama n'akarere njye bera rureka mbabwire reka bakomeye wa muntu even if ni inama yarangira Trump n'aba bari bafatanyije bakagaruka niyo baza bagatanga n'andi menshi arenze ayangaye n'ubundi bazagera aho bananirwe kuko uyu munsi turi gukina shampiyona mu buryo bugoye ikindi kirenze kuri ibyo sinzi ko buriya tad ubworoherana bavuga ngo abafana bajya binjira ngo bakindiza ngo amafaranga menshi ku buryo yaza gutunga ekipe bongeye kuyabo ndetse n'aya karere gatanga ahubwo ngiyewe hari inama ntanga ku maekipe nk'ayangaye kuki amakipe yacagendera yose mu Kigali APR n'ibishora miliyoni 200 ariko ikavuga iti tugomba kuzatwaramo igikombe kandi tujye twibuka ko igikombe cyacu ni cya miliyoni 25 can you imagine ekipe iterwa inkunga miliyoni 100 yarangiza akazi zo 40 za Trump na bagenzi be ariko bose bakaba bahatanira igikombe cya miliyoni 25 mu byukuri niyo mwatwara n'icyo gikombe ntago mwagaruza aya mafaranga ngere ni inama ntanga ku maekipe ni iyihe muzajye mubanza mwicare muvuge muti turi ekipe ya Musanze akarere kaduha miliyoni 100 hanyuma kana bakazana amayabo wende no mugiye abafana bemerewe kwinjira bakinjiza miliyoni 10 urugero nanda turutse hirya no hino mbere yuko mwirukanyira kujya guhatanira ku isoko rimwe na Lyon Sport na APR n'abandi na za police zifite handi hano zikura ni mubanze mu setting ibintu byanyu mu bishyire ku murongo mumenye icicero cyanyu mwicare muvuge muti uko byamera kose ikipe ya Musanze nubwo ya depense miliyoni 200 ariko izasoza iri ku mwanya wa 7 cyangwa umwanya wa 8 so ni mwicare muvuge muti kugira ngo dusoze ku mwanya wa 7 sibyo dukeneye umukinnyi uhagaze amafaranga angahe uhagaze umukinnyi dukeneye ni wa miliyoni 5 n'agaro wa miliyoni 25 sibyo
kuko nta nubwo tuzanasohoka mu mikino nyafurika kuko kugeza isa ikipe yamusanze mu imaze gutakaza n'ubundi hora muri iyo myanya ejo bundi yari kurwana no kutamanuka mu cyiciro cya kabiri noneho mwicare muvuge mutino wa miliyoni eshanu iyo uguze umukinnyi wa miliyoni eshanu saleri ye ntabwo aba ari miliyoni n'ubundi biri hasi aho ngaho sibyo ahubwo niba banze bige ngo musanze dukeneye nitanguhe musaruro noneho musaruro uhanye nuko tudepansa amafaranga angana hari n'igihe bazicara bagasanga miliyoni ijana zihagije kurushwa Trump aza kwigamba ngo natanze miliyoni mirongo ine ngo nongeraho zingahe ahubwo murebere mwebwe icyiciro murimo n'icyo mushaka n'intego zanyu bizabafasha kutananirwa noneho ikindi nimba ari ikipe y'akarere akarere ko kuza kwintervena mwijugunyira abantu ekipe nkuno ngo muzagaruke ngo k'umuntu yeguye uyo mupapa ku mafaranga afite umuryango n'ibindi n'intego ze no gutegura ejo hazaza nibareke kunanizanya abakorane bicare bashyira ibintu ku murongo ibyo bashinjana babicoce nta mpamvu kuza kwintervena ngo kuko minister Gatabazi Gemve yagiye kuri Twitter kandika cyangwa akabahamagara icyo cyaba ari igisubizo kirambye kuko usanzwe musanze payroll yabo ejo twaravuganye nyuma yuko begura payroll yabo ni miliyoni 12,500,000 baba bayinjije nubwo miliyoni 12,500,000 batayinjije kuba amezi 10 bagomba guhemba ni miliyoni 125,000 ubwo yo yagiye mu mishahara gusa nujya kujya mu mibare ya transport gupimisha abakinnyi kuba prime kubagaburira kwishyuraho mukodesha kugira ngo bahare. Rama miliyoni n'ama miliyoni. Wa mugani bakwire kwicara bakareba akavuga ati umukinnyi udarengeje 300,000 niwe tuzafata, umutoza utarengeje 800,000 niwe tuzafata, prime itarenze 25,000 byo tuzatanga bagakora budget bagakora plan. Ariko abantu nanone ntibafate ba mugani equipe nkuko rigoga bivugaga ngo bayijugunyira abantu mugende mwirwareze miliyoni 100 ziri kuri konti namwe mugende mwirwareze na. Aha nacika ariko wa muco buriya ngamaye bijya bivugwa amakipe afashwa n'uturere kwa kenshi nk'uko urumva nk'uko iyo babajugunye kuri konti ngo ijana zirahari kwizigira ahita yikubitana akavuga ati umukinnyi igihewe ni miliyoni 30,000 ashaka kanaka agahita yikubitana ati ni 15,000 kubera kuri runaka utanga menshi muri ekipe ijambo ryawe rikumvwa icyo gihe ugasanga amafaranga kenshi ayo ngayo yaterewe inyoni agenda mu buryo budasobanutse dukwere kuzakora ikiganiro ku miyoborere y'ama ekipe kandi nagara ya makipe ariko nanubwo njya ndenganya gihe abayobozi b'amakipe imiyoborere y'amakipe mu Rwanda abo bayobozi bafite notion kuri iyo miyoborere ni ikibazo gikomeye cyane hanyuma reka dufate aka kanya dutumike ubundi tugaruke mu kanya gato cyane kuko naguze nk'ibisanzwe nkaba numva igikapu cyanjye cyaremereyera uramya ko washyizemo nk'ibyo naguze uratunguwe umuntu wese wayi wanjye nitaye kuyo yishyuye cyangwa ibyo ahashye ahabwa inyongezo y'ikintu runaka no kansetse uburetse ndebe cyampaye uzi ko bitari urwenya dore rero ko bavuga ngo inkuru nziza irihuta buretse nkwereke Rosa we hagarika ibyo wari urimo nsange kuri butike yo kwa Fidel imbere y'isoko wari uzi ko hamwe na ungizwe na momo urahabwa inyongezo y'20% igihe uguze ingano iyo ari yose y'amayinite ukoresheje momo kanda akanyenyeri 142 wigurira amayinite gera ku bihambaye everywhere you go amategeko n'amabwiriza birakurikizwa uzi ko ashobora kuba nyongeje n'inkoko everywhere you go MTN dukomeze makuru turacyari mu rubuga rw'imikino kuri Radio Rwanda hari amwe makuru avugwa muri za transfer mbere ko twinjira makuru avugwa hanze igikibuga twateguriwe na mugenzi wacu Ruvuyanga nkuru nziza amwe makuru agizweho muri za transfer na yahe bwana Dinyo makuru ari kugenda avugwa muri transfer nuko umunya Nigeria Babwa Samson washaka kugana ekipe ya Rayon Sports ndetse byanavugaga ko yanajya muri ekipe ya Musanze ubu tuvugana ari mu gihugu cya Angola aho byitezwe ko agomba gusinyira ekipe vita Bravos do Maquis ekipe mu kicuro cya mbere hariya mu gihugu cya Angola ari nako rero Imana Shimwe Emmanuel Mangwende wagiye muri Maroc gitezwe ko ntaramuka atsinze igeragezwa ekipe ya PRFC mbere na mbere irahita ihabwa miliyoni 130,359,600 n'ifaranga rimwe y'amanyarwanda naramuka atsinze igeragezwa ifaranga ngarinka rwagurije ugara ikindi kugira ngo na amafaranga yo kwishyura amazi ya ikindi noneho kiri kuvugwa
Ancheni kiri kuvugwa ni ekipe ya Espoir bari byavuze ko harimo ibitari kumvikana Gatera Musa, ariko amakuru twamenye nuko Gatera Musa ubu ngubu tuvugana ari mu nzira yerekeza mu karere ka Rusizi. Ubu rwose bakaba barenze nibutare hari umuntu uri kuma makuru rwose ajyana na updating rero akaba amanutse mu bijyanye no kongerera bamwe mu bakinnyi amasezerano. Muri abo bakinnyi rero harimo uwo bita John Musasizi mu Mugande agiye kuba yongera amasezerano, ndetse n'uwo bita Nkuru Nziza Felicien na washobora kuba rwose agiye kongera amasezerano. Rero akarere ka Rusizi murabyibuka ko bagiranye ibiganiro nyine n'abari bagize komite ya Espoir. Rero abari bagize komite ya Espoir bifuzaga abantu bakinnyi baravuga bati rero reka duhamagara umutoza abari we bongera amasezerano hari. Ubwo rero manager wabo bita Arufa rwose yambwiye ko ibiganiro byarangiye bagiye gushyira umukono ku masezerano. Umukono ku masezerano akoze cyane. Hanze y'ikibuga haravugwa iki mbere ko twerekeza mu yandi makuru avuga ku mugabane w'Uburayi. Reka duhe umwanya Nkuru Nziza Emmanuel Ruvuyanga. Amakuru hanze y'ikibuga tuyaheri mu ikipe ya Ajax Amsterdam. Muri ikipe yo mu mujyi wa Amsterdam mu Buholandi, umujyi ufite ubwiza bwihariye n'imiterere idasanzwe. Umujyi usangamo umubare munini w'amagare uruta w'abantu. Umujyi ugeramo wabaza coffee shop bakakujyana hacururizwa marijuana kugeza ubwo umenye ko wari kubaza cafe. Muri uyu mujyi abakunzi ba ruhago binjiranye muri weekend ubukonje nyuma yo kumenya makuru y'urupfu rwa Noah Gesa, umwana muto w'imyaka 16 wakiniraga ingimbi za Ajax Amsterdam. Uyu mwana yazize impanuka y'imodoka nyuma yo kugongana n'ikamyo, maze we n'umuvandimwe we basiga ubuzima. Noah yageze muri Ajax mu mwaka wa 2018 avuye muri Arufense Boys, akaba yakiniraga Ajax Amsterdam yabaterengeje imyaka 17. Amakuru hanze y'ikibuga tuyakomereze kuri Tottenham Hotspur iherutse gusinyisha Brian Gill, umunya Espagne w'imyaka 20 wari usanzwe yakinira FC Sevilla. Ubwo uyu mwana yagurwaga na Spurs yari ku kazi k'ikipe y'igihugu ya Espagne mu mikino Olympique i Tokyo mu Buyapani. Ubwo uyu musore yabazwaga imigabo n'imigambi n'icyo azafasha Tottenham Hotspur, uyu mwana ntiyigeze yabizeza ibitangaza. Nk'uko mbikesha urubuga rwa Odds Bible, Giru yagize ati: "Nzanwe no guhesha Spurs amanota no gutanga byose mfite mu minota nzaba ndi mu kibuga." Odds Bible nayo iti: "Uyu mwana w'inzirakarengane arabizi ko nta gikombe Tottenham yatwara usibye amanota nayo atari menshi." Bakomeza bamugira inama yo gukora ibishoboka byose agatwara umudari Olympique, kuko ikipe agiyemo ijambo igikombe baryumva mu rubuga rw'imikino. Tottenham Hotspur niratwara Premier League kuva yitwaye mu mwaka w'1992, naho igikombe cya shampiyona muri rusange igiheruka mu mwaka w'1961. Imyaka ibaye 60. Amakuru hanze y'ikibuga nyakomereje kuri Jose Mourinho, ubu utoza AS Roma. Jose Mourinho yongeye kugaruka mu itangazamakuru yikoma abakinnyi b'umupira w'amaguru ngo kuri ubu barara amajoro bakina imikino yo kuri murandasi bagamije kwishimisha gusa. Akomoza ku mikino y'amashusho ya Fortnite yagize ati: "Bisigaye ari inzozi mbi, abakinnyi b'umupira w'amaguru basigaye barara ijoro bakina uwo mwanda, kandi bazi neza ko mu gitondo bafite umukino." Kuri iyi ngingo hari benshi bemeza ko Bamideri ari umwe mu bakunda iyo mikino bikabije, ndetse ngo byaba hari byo uyu mwongereza ukinira Tottenham Hotspur yapfuye na Jose Mourinho waranzwe no kumwima amahirwe yo gukina. Mu bandi bakinnyi babaye imbataza iyi mikino ya Fortnite harimo Timo Werner wa Chelsea, Neymar wa Paris Saint-Germain, Mesut Ozil wa Fenerbahce, Zlatan Ibrahimovic wa AC Milan, ndetse na Antoine Griezmann na Sergio Roberto wa Barcelona. Tutibagiwe Daniel Carvajal wa Real Madrid, akiyongeraho kandi Harry Kane wa Tottenham Hotspur. Imikino ya Fortnite yakozwe na Darren Saga ishyirwa kuri murandasi mu mwaka wa 2017. Mu mwaka wa 2020 urubuga gericon.com rwatangaje ko abagera kuri miliyoni 300 aribo bafite konti za Fortnite, nubwo bitavuze ko ari abo bayikinaga gusa. Amakuru yo hanze y'ikibuga nyakomereje kuri Christian Pulisic utayizamu wa Chelsea, ndetse akaba hafatwa nk'ubitsa inzozi z'umupira w'amaguru muri Leta Zunze Ubumwe za Biden. Pulisic anyuze kuri YouTube channel ya Chelsea yatangaje ko nawe yagizweho ingaruka n'ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe, gusa ngo nyuma yo kwegera inzobere ubu ameze neza. Mbere y'imikino yiswe Mind Series yateguwe n'umuryango ufasha mu by'ubuzima bwo mu mutwe igomba guhuza Chelsea, Arsenal na Tottenham Hotspur i London, Christian Pulisic yaboneyeho gusangiza isi ubuhamya bwe ati: "Byari ibihe bigoye ku bantu benshi kwisanga ubaho wenyine i Burayi. Nanjye nuko byagenze.
kuri njye by'umwihariko kwibana Iburayi byarangoye cyane, burya kugira umuntu muganira kenshi ni byiza cyane, nacyo cyamfashije gusohoka muri ubwo bwigunge. Naje kwegera impuguke mu by'ubuzima bwo mu mutwe, kandi si ikintu gikwiye gutera uwo ari we wese ipfunwe. Rimwe na rimwe kugira uwo usangiza ibyo uri gucamo birafasha. Ni ikintu nakoze njye ubwanjye, kandi nabonye benshi babikora. Ni ikintu gifasha mu gihe kirekire. Amakuru hanze y'ikibuga akomereje kuri bamerewe bate. Abagore bakina umupira w'amaguru mu Rwanda nyuma y'amezi 15 badakandagira mu kibuga. Abashoboye kubona amafunguro ahagije barabyibushye, abadashoboye kugira icyo babona ku meza bihoraho barananutse. Byose bitari byiza ku mupira. Abari ku mihanda bacuruza amakara, abakoreye udutaro bacuruza imyembe n'imineke, nabo byashoboye batagira icyo bakora. Ukuri ni uko bibagoye. Muri ibi bihe ubu ngubu nta kuntu mbayeho, ubu ndi mu rugo, ndi mu nzu y'ubukode, ndashakisha kikoze, nkacuruza incenga z'amakara hariya mu isoko rya Gakenye, ntabona nk'icyo gihumbi, nkagenda ngahaha njye n'umwana tukareba ko bwacu. Reka amakuru hanze y'ikibuga, Nyasurizi mu ikipe ya Inter Domira erutse kugaragaza imyambaro izambara mu mwaka w'imikino 2021-2022. Nyuma y'ibyumweru bibiri, Ranelazuri yerekanye umwambaro izambara yakiniye mu rugo, umwambaro w'ubururu, ariko iyo witegereje neza usanga amabara agaragaza uruhu rw'inzoka y'ubururu n'umukara. Ikipe ibitse igikombe cya shampiyona y'Ubutaliyani, La Scudetto, yerekanye umwambaro izambara yakiniye hanze ya Giuseppe Meazza. Ni umwambaro ugaragaza inzoka y'amabara y'ubururu n'umukara mu burebure bwayo izenguruka umwambaro w'umweru. Mu mpamvu nyinshi z'uyu muderi ngo harimo no kwizihiza imyaka 10 ishize Brescione yahoze ifatwa nk'ikirango cy'umujyi wa Mira, igaragaye bwa nyuma ku myambaro ya Inter de Mira hari mu mwaka w'imikino wa 2010-2011. Umwaka Jose Mourinho yafashije Inter de Mira gutwara ibikombe bitatu bikomeye: UEFA Champions League, Coppa Italia na Scudetto. Urubuga rw'imikino ngenitwa Ruvuyanga Nkurunziza. Urakoze cyane Emmanuel Nkurunziza Ruvuyanga, urumva amakuru meza cyane yo hanze y'ikibuga bayakusanyije hirya no hino hanze ndetse no mu Rwanda, birumvikana neza cyane yuko ari amakuru meza anonosoye. Urakoze cyane Ruvuyanga, reka aya makuru ahita tujyana hanze y'u Rwanda duhereye muri Sekafa. Yes, duhereye mu mikino ya Sekafa, birumvikana ku munsi w'ejo nk'uko twababwiye rero habaga imikino igera kuri itatu yose. Uti rero iyo mikino byagenze gute? Ekipe ya KCCA ifite kino gikombe yatsindwaga na ekipe ya Azam ibitego bibiri ku busa, ibitego byose byatsinzwe n'itwa Paul Peter. Bakinaga kuri Azam Complex ari acamazini ku kibuga cy'ikipe ya Azam n'ubundi. Hanyuma kandi ni mukino wahuzaga ikipe ya Messager y'Ingozi hariya i Burundi yanganyaga na KMKM yo muri Zanzibar igitego kimwe kuri kimwe. Hanyuma Express y'Ubugande yatsindaga Tlabara yo muri Sudani y'Epfo igitego kimwe ku busa. Akaba ari imikino rero yabaga ku munsi w'ejo muri Sekafa Kagame Cup iri kubera hariya mu gihugu cya Tanzania. Hanyuma rigoga hanze y'u Rwanda, Hurricane ari umuntu umugira inama ngira ngo bigiye kurangira icyo yari yanze kigiye kuba. Hurricane agiye kuva muri Tottenham Hotspur nabi. Shagiye kuva muri Tottenham Hotspur nabi, inama nta yinderega. Ahubwo ugirwa inama ni Levy. Daniel Levy. Umukinnyi yatanze bya yarafite byose. Umukire abadiringa n'amafaranga ye. Oya, aradiringa n'amafaranga ndabyumva. Ariko buriya DC umuntu yatanze imbaraga ze zose mu kintu cyawe. Akitanga atizigamye. Hurricane ntago tugeze tumwumva mu makari indiscipline. Hurricane yatanze imbaraga ze mu ikipe ya Tottenham. Hurricane anibuke ko yahagumye mu gihe abandi bari bagiye. Tottenham nta musaruro uri gutanga. Hurricane ageze mu myaka yo kugenda. Hurricane arashaka gukora CV muri career ye. Hagiye kumoko hari ekipe yagejeje kure, yatwaye ibikombe, ajya muri ekipe y'amateka, ajya muri ekipe akomereza ahandi bibagejeje. Hurricane arashaka kujya muri ekipe uyu munsi meze neza. Nawe ari wowe ushaka guhindura, gushiftinga ujya ahandi ukajya mu ikipe nka Manchester City, sinzi ko hari umuntu waguhagarika. Ufashe Tottenham ahiri uyu munsi nk'ekipe izaguma mu rugo, ukakira ku munzani imyaka ya Hurricane n'igihe asigaje mu kibuga. Ni Hurricane ukeneye gusohoka mu by'ukuri. Niba mureka agende ahubwo bareke kumuteranya n'abafana. Kuko Hurricane ni umukinnyi ahubwo yari yageze igihe banamusezera mu buryo budasanzwe mu ikipe ya Tottenham. Kuko ntigeze abarushye, ntabwo yigeze abagora. Ngira ngo iyi transfer Axel
yaba nziza ku ruhande rw'ikipe ya Man City niramuka iciyemo kurenza kugura Jack Grealish. Nubwo abakunzi ba ekipe ya Man City bo batabibona gutyo, abakunzi ba ekipe ya Man City ndetse n'ubuyobozi bwabo barabashaka bose. Barashaka Grealish ndetse na Kane. Kuko nahoze nsoma kare ndeba itangazamakuru bigiye bitandukanye, mbona banakuza 11, aba basore bose barimo bavuga 11 bashaka kuzabihagaza. Mwizamo ibisanzwe bashyizemo Ederson, kuri gatatu bashyira Cancelo, kuri kabiri bashyira Walker, mutima defense bashyira Diaz ndetse na Stones, ibi ni ibisanzwe. Hanyuma gato mu kibuga bashyira Kevin De Bruyne, Rodri ndetse na Jack Grealish. Hanyuma batatu bari imbere ruhande rumwe rw'imoso bashyira Foden, rw'iburyo bashyira Mahrez, batakisha Kane. Baravuga bati mu byo kuri Man City ramutse imeze gutyo koko. Ikipe no kubagira abantu bisiga. bati byaba ari umuriro n'ufungo rero urebye. Hanze ubwo ba Raheem Sterling bahicaye, Bernardo Silva, Fernandinho, Bench, Bande, Like Gundogan, cyane. Ibikombe. Mama nanjye. Ubwo rero iyo kipe nta muntu wayihagararira. Kandi bamugani banabibonye ko Kane yanze gukora imyitozo, bari no kuvuga ko bashobora kumufininga cyangwa se kumucamande kubera ko yanze kwitabira imyitozo ya Spurs, arashaka kugenda. Iyo byageze kuri uru rwego rero byageze kuri level buryo umukinnyi ushatse bamurekura. Umukinnyi yabaye gentle abwira Daniel Levy, emera ujye mu biganiro na Man City baguhe amafaranga nge ngende neza, abafana ba Tottenham batazandeba nabi. Daniel Levy jambo yasubije ryari rimwe, he is not for sale. Hari cecekera. Hari Kane rero ageze igihe cyo gufosinga transfer. Ahubwo buri hari ikindi abayobozi b'amakipe batajya bibuka. Umuntu iyo umuhase kuguma ahantu ntabwo ashobora kuguha umusaruro nk'uwo yari gutanga mu gihe ari ibintu yiyumvamo. Ariko mwibuke ukuntu Cristiano Ronaldo yavuye muri Manchester United, amakipe ajya muri gara bategura kwambara imyenda n'amakaravati, karavati ntayambara, akambara ishati gusa, tangira kwigomeka, kwanga kwitabira imyitozo, kwanga kugaragara ku ifoto ya ekipe. Ni ibintu nyine biba bituma abantu iyo umukinnyi agiye gufosinga transfer bitamugendekera neza. Ariko Fabrizio Romano avuze ko icyo ari cyumweru cya nyuma kugira ngo ibya transfer ya Kane bisobanuke, bebe birangiye, nahaguma nagenda byose birarangira muri iki cyumweru. Abantu bagiye kuko champion y'Abongereza ari kuri 13, abari iminsi 10. Chelsea irimo iringinga, irashaka rutahizamu utyaye uzaba tsindira ibitego biri hejuru ya 20. Bagiye mu ikipe ya Inter de Milan barabwiye ati muduhe Romero Lukaku, babongera Marcos Alonso, batangana miliyoni 80 n'eshanu z'amapound. Batishwe ikipe Inter de Milan. Ariko urabizi ko nayo muri ntuze muri gahunda yabo, nayo nta gahunda bafite yo kongera kugura abandi bakinnyi. Barashaka kubakira ku basanzwe bahari. Ariko ibi ngira ngo Chelsea irere kuri ry'itanu rya Haaland, ko nabo batinyaga kurekura amafaranga angana kuri. None se ugira ngo ufeshe miliyoni 85 ukongeraho na Alonso, n'ubundi ntajya gukabakaba. Ni mu 120. Arajya gukabakaba, arajya kwegera yo ngaho. Yasuye arekure ugerekaho umukinnyi. Ugerekaho umukinnyi utagikeneye cyane. Ubugabanyije depenses zo kumuhemba, noneho nawe no mu mufuka wawe hakaba harasigayemo. Hanyuma ukanirinda kuzajya mu bibazo bya financial fair play, kuko hari igihe baba bagiteganya ko hari undi mukinnyi bashobora no kuzongera muri ekipe. Gusa ikipe ya Inter ku rundi ruhande nayo uhita uyumva. Urebye style Inter yasorejemo shampiyona, abakinnyi mu by'ukuri bamaze kumenyerana, umutoza amaze kumenya uburyo akinisha abakinnyi be, gufata umukinnyi nka Romero Lukaku naho ugahita wemera kumurekura, umukinnyi wabaye mwiza muri shampiyona irabafashije cyane. Amaze kwatsinda ibitego 47 mu mikino 72 amaze kuko hakinira. Noneho ukareba na ekipe y'ukuntu yamaze kumenyerana, kandi bari bafite imbere hari akazi ka Champions League, biragoye ko bapfa kurekura rero umukinnyi nka Lukaku. N'uburyo Chelsea yamwirukanye, abantu barabyibuka za 2011 kugeza hafi za 2014, wasangana n'abifitemo uruhare, yakinnye match 10 zonyine icyo gihe, nta n'igitego nabo batsindiye. Wasangana ari mu bari kunaniza Chelsea icyo gihe, na wabyumva ko imibare yaravugaga match 10 nta gategwa na kamwe. Baravuga bati umukinnyi nagende wenda ajye gushakishiriza ahandi, baramuloninga, baramutiza muri waza West Brom n'ibiki byose, ariko agenda amenyera ku myaka 28 agezeho, noneho areze ageze mu myaka myiza yo kuba yakina. Hanyuma transfer ya Lionel Messi, imyaka 5 yinda agomba gusinya mu ikipe ya FC Barcelona, bigiye kurangira nyine n'ubundi abaye one man of one team. Ha yindi kipe muri kariyeri menya zakinira. Sha, 5 nimara kujyaho biraba byamaze kurangira. Sinzi ko Messi azajya no kwanduranya, avuga ngo nyuma y'5 ngo nangere kajye nko mu Bushinwa manuke. Sha, biragoye. Ahubwo bishoboke ko nyuma y'imyaka 5 muri Barcelona bashobora guhita bafata Messi bakamushyira muri staff. Ubundi 5 namara kwishyiraho umukono, ntekereza ko baza guhita batangira gutegura
Messi wa nyuma y'imyaka 5 ariko Messi muri FC Barcelona ariko Messi yagerageje kuba umuntu w'imfura n'inyangamugayo imbere ya ekipe ya Barca kuko Ober Barca nta kitamukoreye yaramuvuje ameze nabi baranyira ngo no muwanu mupushinga n'ababyeyi barimo n'ababyeyi barimo bavuga bati mwana wacu twabiye tureba sama faranga Barca muhinduriye ubuzima eh batubye tureba sama faranga ahubwo aba bantu baragufashije batubereye aho tutari turi bagushyiramo ubushobozi ariko bura binaturukana no bumuntu bw'umuntu kugitse none kura mu irozari yurahazaho dukomoka ibintu bimeze nabi waranze gukura eh gukura byarumva Imana iradufasha barakuvura bagutera imiti ubumuntu ubuzimu hariya bavuga gute ubuzimu ubuzimu ariko Messi amaze kunyurwa mwabonye ko Messi atangiye no gushyira hanze amafoto none hari umucanga ku maso umucanga na famiye bari kwiruhukira ikombe muri equipe nationale yaramuye basigashyira ubuzima hanze ameze neza gusa arumva yarabaye complete nta nzara nta kimana itamuhaye ibyo mvuga ngo avuye muri Barca ngo agiye gushakishiriza hano amafaranga byagorana kuko n'ikipe iri kumuha amafaranga erega hanyuma Mico Miltin ku munsi w'ejo nibwo yasesekaye mu gihugu cya Uganda uyu munsi noneho Ivubi n'Umugande Miltin Mico umunsi twacakiranye cyo bone mu majonjo y'ikisi ubu noneho yerekanwe ku mugaragaro nk'umutoza w'ikipe y'igihugu ya Uganda mu myaka igera kuri 3 iri imbere urugamba rwa mbere tsinda rimwe n'ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi mashami na Mico baguruke maso ku maso ikipe ya Liverpool abastari bayo Mo Salah yamaze kwagera ba Fabinho bahageze tayari bose bagiye mu myitozo barimo arakora imyitozo muri Autriche yes arakora imyitozo muri Autriche bafite na match ku wa kane kuri tariki 5 ku wa kane bafitanye match na Bologna ni naho Van Dijk azagarukira niho Van Dijk azagarukira myugariro wabo bagiye bafite rero match nk'izo ngizo rwose mbere yuko batangira championnat ikipe ya Liverpool bavuga bati turi tayari turiteguye bwo kwa gatatu ku munsi wo kwa kane nibwo tuzabona abo bakinnyi bakina ni ikipe ya Bologna nyine mu gihugu cy'u Butaliyani hanyuma haramategeko mashya yagiyeho ya VAR haramategeko mashya ya VAR yagiyeho agiye kuzaca noneho bya ibibazo byahoraga nyine n'ubundi VAR yaraje abantu bavuga ngo ibibazo by'impaka bigiye gukemuka muri football ahubwo iteza byinshi cyane twamenya twatuntu tw'uturongo bajyaga bashushanya bakavuga ngo umuntu yararije ikibuno ngo akaboko ke menya bagiye kubikuraho wabonye ko nawe mbasufuza bazati bimwe mu bintu byabishyaga shampiyona yo mu gihugu cy'Ubwongereza harimo kuvuga ngo ariko ibaze umukinnyi ari guserebura igitego agahita agaruka kubona imirongo bari kwikata agatoki yasizemo ikibuno ubundi itegeko rya kera ryaravuga ngo igice kidatsinda ntikirarira none ubu bakataga itegeko ubu bakataga none agatsinsi no mukari karimo umuntu yasebye umupira ariko kubera we yagiye kuvuduka umudefanseri bitarigo agiye guhindukira amutanga gakwe ngo kajye imbere ngo karimo igitego kikango iyo rero izo controversies zigiye kuvaho ngirango rero ni nawe dusoreje ikiganiro cyacu cyo kuri uyu wa kabiri tubashimire cyane kuba mwabanye natwe ibitekerezo mwatwohereje ubutumwa n'inyunganizi urubuga rw'imikino turusoreje aha ariko ku isaa 6:45 makuru arambuye Radio Rwanda turabigezaho amakuru abagezweho mu mikino wakoze cyane Rugangura wakoze cyane Rigo Garuth ndagushimiye umunsi mwiza komeze kunogerwa na gahunda iyi radio nziza yabateguriza yabateguriza